Jena heru tse tufuga ma Avenshi muri mga tufuga na None nda wana marushe Inda shama zirambite Inda yasumji nda gu Inda muyaba inda mu Nini nda bashaki nje mu Mere chesuri we njine unitonde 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 Mere chesa unitonde Unitonde Uraga ye turaro hama Unitonde Uraga ye turaro hama Unitonde Abdul Karim ngendera bimubwiye mu kigano nigeze gukorana na Didas Gasana atumwereka yuko ikibazo gikomeye muri Arense ni ubuyobozi kandi ubwo buyobozi bukabuyobora nkuko FPR Inkotanyi yobora tukerekana yuko wenda kuba bamwe ndetse bari n'abayobozi muri FPR Inkotanyi batigeze biyambura iryo koti bakaba bakiyumva muri bwa bubasha bwo kutagira ubavuguruza kandi mu gihe tugezemo dushaka demokarasi. Amiyari Nkuriza, nakoreka none ukabaza ibibazo uhereye kuri ibi ngibi Serugendo atunyuriyemo, wabibaza Serugendo, wabibaza Mkombozi. Na Robert Mkombozi, kubera ko afite aravuga ko bashatse kubangamira cyangwa guhagarika abantu bari basabwe ku buyobozi. Ndavuga bariya bane yabavuze na Igiziki, Kayumba, Kizimana na Abdul Karim. Ikibazo cy'ambere ni ukumenya ngo ubundi mwebwe mwashakaga kuko abangaba mwavugaga kanyine ko bananiwe ko bayobora bafite imiyoborere ya Kigali ya Kagame niko doni yivugiye. Ubundi ikibazo cy'ambere ubundi namwe ubwanyu mubona ko abayobozi b'uyu munsi wo murere nise bayobora bafite imiyoborere exact imeze nk'iya Kagame. Icyo ni icy'ambere. Icya kabiri ni ukumenya ngo mwebwe mwashaka kwamamaza abande muri RNC bashobora gusimbura bariya bagabo bane yabikomozaho. Ariko reka duhere kuri ibi byejo bundi. Abayoboke ubumwanje nyoboye inara nabaye muvuza bikorwa w'inara nabaye muri discipline muri komite ya discipline n'iyindi mirimo itandukanye. Ariko abayobozi binara aribo bayobozi ku rwego rw'ibanze cyangwa se aribo begera abaturage n'abayoboke cyane bazanye ibyifuzo by'abayoboke hirya no hino mu ntara. Mwebwe muti yabo bantu nta nubwo turi bubasubize, wenda nitubasubiza n'agaciro bafite ko kuba twana basubiza ibyo byifuzo nuna bisubize ayo mabaruwa nuna yasubize n'ibyo byifuzo byabo bayoboke nubisubize. Ahubwo ugafata icyemezo nk'umuyobozi ukavuga uti aba bantu bazanye ibitekerezo byaturutse mu bayoboke, icyo twakora ni ukubirukana cyangwa kubahagarika ibyo bita guhagarika by'agateganyo. Icya mbere nta bubasha bafite, icya kabiri turi matora, icya gatatu birengagije imbaraga z'umuyoboke, ariko birengagije n'inshingano zabo muri rusange. Icyo byatweretse rero icya mbere nabishyira muri kategori nanone eshatu. Icyo byatweretse icya mbere ni agasuzuguro n'urugomo, icya kabiri ni abantu badasobanukiwe inshingano zabo nk'abayobozi bakuru, icya gatatu ni ikintu cyo kugerageza gutera ubwoba cyangwa se kwimakaza igitugu mu ihuriro no kunanirwa. Abantu bavuye muri RNC ni benshi, murabazi RNC si ubwa mbere isa n'isenyutse cyangwa bayoboke kugira ngo bashwane. Nuko abantu bose bavuye muri RNC bose bagendaga bashyira mu majwi kizigenza wabo umwe gusa witwa General Kayumba Nyamwasa. General Kayumba Nyamwasa ni we udesida ku bintu byose abirukanwa. Kuki mwebwe mudatinyuka kumushyira mu majwi ngo muvuge muti Kayumba ni we ukoresha bariya batatu bandi
kuko abagiye na mbere bagiye bashyira mu matwi Kayumba ikiwe mu kukivuga ngo ni ikipe y'abantu banengere kibaba kuki umukingira kibaba kandi bigaragara ko muri kije by'abandi bagiye bavuga ari Kayumba uteregi dabari ya bose kugira ngo abandi bakaba abandi bakabita abaterezo b'ibindi mwebwe mukamwe inkoma mbashye ntabwo ari kibikoresheje abaterezo b'ibindi ni ijambo ntabwo ari twebwe tubikoresheje ariko bo bakoresheje ngo inkoma mbashye bakomera ndamashyi Robert ya murakoze cyane kuri icyo kibazo nkuko twatangiye tubivuga twebwe uko tubyumva no mu mitekerereze yacu no mu mikorere yacu twirinda kwibanda ku muntu ku giti cye ku mazina y'umuntu tukavuga tuti uyu muntu runaka niwe wananiwe wenyine none se niba nk'uwo nguwo muvuga yaba Kayumba n'abandi bose of course abafite abakoresha abafite n'abatuma wenda kwica no gukiza ibintu icyo gihe rero iyo uvuze umuntu umwe ni nkaho wabuvuga ko ari we wananiwe wenyine niyo mpamvu biba bigomba gusobanuka ko niba turwanya nk'ubuyobozi bubi cyangwa ubutegetsi bw'igitugu buri mu Rwanda hariya tukumva ko ikibazo ari Kagame wenyine iyo approach cyangwa uko twaba tubibona nabyo ntabwo byaba byumvikana ubwo yaba ari Kagame n'agatsiko ke n'abandi bose zaba inkoma amashyi n'abandi bose bifashishwa kurenganya abandi no gukora urwo rugomo babandi wahaye amata bahaze niba wamaze kukwima amatwi baraturoha babandi bateretse intango basinze baravuga amabaganiyo tuba tumombe uritonde imyitwarire nk'iyo ngiyo y'abayobozi none ukibaza uti ese niba noneho twirukana abantu ni gute ubwo tufite igihugu turi abantu benshi batandukanye bafite ibitekerezo bitandukanye bafite background zitandukanye ni gute noneho byo ushobora kuba wabakemura ibibazo byabo kandi utabarenganije ahubwo ugerageje kubumva ku buryo mubona ibisubizo byumvikanyweho kandi biboneye bose ikibazo cyangwa se ibibazo cyane cyane biboneka muri politike ariko cyane cyane za Afrika ni ihuriro naryo is not an exception cyangwa natandukanye rihari usanga kenshi abantu baraturutse miyoborere runaka bakayivamo yo nibavemo abantu bakumva ko kugira ngo bashobore kuba bagera ku bintu runaka nuko bagomba kugundira ubuyobozi n'urugero ikindi nuko bagomba kurema udutsiko ikindi nuko tubakorera ikindi nuko umuyoboke wo hasi ntacyo ababwiye mu gihe bashyizeho twadutsiko twabo twinkoma amashyi utwo nitwo bareba bakavuga bati ibindi byose bizikora icyo gihe rero iyo ubuyobozi runaka bunatanga urugero krize bo barimo ubunatanga urugero turi mu matora ariko baragenda binginga abantu kubera ko intara zanze kwitabira amatora nka Australia twanze amatora twayateye utwatsi bitewe n'ibibazo bitakemutse kandi ubwo uburenganzira twabuhawe n'abayoboke bacu n'abayobozi bo mu ntara UK niko byagenze South Africa niko byagenze mu Bufaransa ariko byagenze n'ahandi hose ubu icyo barimo gukora ni ukwirukanka inyuma y'abayoboke n'abavuyemo kera bari bamaze nk'imyaka itatu ibiri itatu ine batari mu ihuriro baturabinginze muze mufate ubuyobozi bw'ahangaha banze kwitabira amagana uritonde Thank you.
baga munyanja barajuru babaza mu buri buritonde buritonde inne bamwe yasubyida buritonde buritonde yeshuguri yaba yeshuguri kongera kuzuza mwese badutega amatwi ibiganiro byacu bitandukanye ku yaga bigari cyane cyane ku Rwanda iki ni kiganiro ko mbyungurutse ko mbyungurutse umunsi kuribanda kuri politike ya opposition ariko tubire no mu nderwamo ya politike ya FPR Inkotanyi n'amatora yemeje muri iki kiganiro ndafatanya na Amiel Inkuriza ngo hayikaze muri iki kiganiro uko mbyungurutse urakoze bwana semana kongera kumira muri iki kiganiro wari waragiye ko twayitwara Amiel Inkuriza nari impare nuko ubwo wowe arubanza wari kwitegura kuzagira ikiganiro na Padi Thomas na Dine oye Kigali ho ntabwo ushobora kugira kubera na ubutegetsi buriyo ntabwo ndagusanga yo buragure ariko ntabwo uvuga ko nacitse batuzashyira ngiwe muri iki kiganiro rero Amiel Inkuriza nakuzaniye harimo umunyamakuru mugenzi wacu mugenzi wawe ariko yaduteye ishoti ajya muri politiki araza kutubwira niba kitureba kakajije kw'abanyamakuru cyangwa niba yaradukuyeho amaboko cyangwa se niba azagaruka ashobora kuba yaribeshye wenda agasanga inzira atariye agasanga ijuru si ryeru araza kumubaza uwo nguwo ni umuntu wayobotse RNC impamvu muzanye nuko hari inyandiko yashyizeho umukono muri izo nyandiko yashyizeho umukono rero ni zinenga imikorere ya RNC cyane cyane mu byerekeranye n'amatora abera muri iryo shyaka cyangwa se uwo muryango wa RNC uwo munyamakuru rero nta wundi ni Robert Mukombozi Robert Mukombozi urakomeye turaho turakomeye muvandimwe Tarasisi kandi mbonereho akanya ko kubasuhuza nsuhuze mbonereho nakanya ko gusuhuza umuvandimwe Amiel Inkuriza n'umuvandimwe Denise Rugendo duhuriye muri ikiganiro kandi mbonereho no gusuhuza abadukurikiye murakoze na Denise Rugendo rero turamushuhuje tuguha ikaze Denise Rugendo nawe ikaze muri iki kiganiro uko mbyumvute tugiye gusasa inzobe wifatanyije na Mukombozi n'abandi ritsinda muza kutubwira mutunga gatoki ibintu muvuga yuko ari agahoma munwa mu bantu baharanira demokarasi mu ishyaka mwari murimo RNC ikaze muri iki kiganiro se Rugendo Dini urakoze cyane Tarsisi semana kuba wantumiye muri kino kiganiro nkaba rero ngusuhuje ngushimira no ku butumire bwawe nkasuza na mugenzi wawe Amiel Inkuriza na n'umuvandimwe mugenzi wanjye Robert Mukombozi ubwo rero nkaba nsuhuje n'abatwumva n'abazatwumva iki kiganiro cyararangiye bose nkaba mbifurije amahoro aturuka ku Mana murakoze urakoze Denise Rugendo urakoze nawe Robert Mukombozi nawe Amiel Inkuriza ikampere kuri Serugendo Deni Serugendo urugendo umaje gukora muri politike warutangiye ryari warutangire hehe yo urakoze cyane maze gihe navuga ko urugendo narutangiye mu buhungiro nyuma yaho bura butegetsi bwa RPF mbonye uburyo buyobora abanyarwanda nahisemo kwifatanya n'abagenzi banje kugira ngo turebe ukuntu ubuyobozi butari bwiza imikorere itari myiza ya FPL ibe yazahinduka abanyarwanda bebe babasha gutaha iwabo gukorera politike mu gihugu cyabo kwisanzura kubana neza kunga abanyarwanda kongera kwiyunga bakagira ubumwe ikindi rero kandi bose bakibona mu butegetsi butarenganya ahubwo bushyira inyungu z'abaturage bose imbere cyo nakubwira rero nuko maze kuva ihuriro ryatangira nari nabaye mu ikubitiro ibihumbi bibiri na cumi
bibiri na cumi nyuma aba bagenzi banjye bantorera kuba umuyobozi uhagarariye intara ya Amerika magararira intara ya Amerika muri RNC nyuma bongera kongera ikizere mba umukomiseri ushinzwe abakozi n'imirimo nyuma aho umuvandimwe twari turi kumwe rutabana agiriye ibibazo aka tukamubura mwese murabizi ubwo namusimbuye kubyo yarashinzwe nk'umukomiseri wa cadership n'amahugurwa byo rero nibyo maze nibyo narindangirijeho iyi manda irangiye mu ihuriro nyarwanda murakoze urumvikanye yuko uri ubukombe muri RNC imikoki tununga RNC yagiye igira imivu yagiye yisuga ishaka gutwara imirima n'iki byose ibyo byose warabibonye warabikurikiye ubu noneho turaza kuganira rero utubwira kari morori uri utubwire naho ubona ukurikije uko unyuze muri ibyo bibazo ukubona RNC se iracyahagaze nkuko uhabibonaga impamvu mvuga ibyo ngibyo n'ukuri nawe mu bantu nyine bagize bagashyira umukono ku nyandiko inenga imikorere y'amatora akorwa muri RNC turaza kubigarukaho mukanya noneho mukombozi reka nkuharire mugenzi wacu Amiyeri Nkuriza akubaze mwanya ni wa Amiyeri Nkuriza urakoze Semana nishimiye ko watumiye bano bagabo bombi babaye muri RNC nabonye amatangazo nabanje kubona itangazo RNC yasinye ibirukana nongera kubona irindi tangazo abirukanwe basinye noneho ndibonamo mugenzi wacu niko namwita kuko turakitwa abanyamakuru witwa Mukombozi ni nayo mpamvu nitabire kino kiganiro Mukombozi namumenye namwumvise nyuma y'intambara yandika mu cyongereza abandika mu cyongereza bamushima ko yandika inyandiko nziza cyane rwose ndetse akinjira no muri analyse zisereza ubutegetsi zitavuga neza ubutegetsi cyangwa wenda zibukritika ntabwo mbyita ku gusesereza ubutegetsi ahubwo twebwe ntabwo abanyamakuru ntituba dushaka ubutegetsi twaba dushaka gukebura ubutegetsi kugira ngo usubire ku murongo bukorere rubanda Mukombozi rero ndibuka ko bamwirukagiye mu gihugu bamuziza inyandiko yari yahitishije mu kinyamakuru cy'icyongereza nibagiwe nari twibutse kuri jyewe nkabona ko mbere y'uko ahunga igihugu yarakoze akazi keza ku munyamakuru wa rubanda noneho nza kumva ko yo none yagiye muri politiki muri RNC bwana Mukombozi ibyo bintu wabigiriye bigaragara ko ntaho biba biganije ikibazo cyari icyo ngicyo ya murakoze wenda ikibazo se nyumvise neza kuki wadutaye ukajya muri politike nicyo ngicyo yabajije murakoze cyane kandi nongere mbashimire kuba mwaduhaye urubuga rwo kuganira no kuganira n'abari budukurikire bari budutege amatwi mu byukuri nk'uko mwatangiye mubivuga nge natangiriye mu mwuga w'itangazamakuru ariko cyane mu mwitangazamakuru ricukumbuye ibyo bita investigative journalism aho ufata akanya ugasesengura haba muri politiki haba mu bukungu haba mu mibereho y'abaturage haba mu mibanire y'ibihugu cyangwa se n'amashirika yaba yegamiye kuri leta n'ategamiye kuri leta bityo gihe rero muri ubwo busesenguzi uhura cyane usanga nyine ubuzima bw'igihugu cyane bushingiye kuri politiki nubwo nibindi bigenda nubundi nubwo nibindi byose bigenda bikorwa haba mu bukungu n'imibereho ariko usanga kenshi politiki ariyo ishyira ku murongo ibindi bikorwa by'igihugu harimo na za diplomasi n'ibindi icyo gihe rero muri ubwo busesenguzi birumvikana ko akenshi uko mwagiye mubyumva mu bihugu byose nagiye nkoreramo umwuga w'itangazamakuru mu byukuri yuko itangazamakuru ry'icukumbura biba ngombwa ko
ugongana n'abayobozi batandukanye umukuru w'igihugu ingabo inzego z'ubutasi ubuyobozi bw'ibanze n'abandi bayobozi batandukanye baba bo muri politiki n'abatari muri politiki uwo mwuga rero nge numva ko mu by'ukuri nawe ukoze neza mukora neza bishimishije bitewe nuko nge mu mikorere yanjye ntabwo njya nkunda ibintu byo kubogama nta nubwo njya mbogama yewe ntanga ukuri ku mpande zombi ubwo rubanda rukihitiramo icyo gihe rero bitewe nuko iyo uri umunyamakuru ukora icukumbura akenshi usanga ari nta muntu ushobora kugukoreramo cyangwa ngo akuvugiremo ibyo akenshi nibyo wasangaga nazize wenda n'ubu ngubu ni nabyo bibazo bihari byo kugerageza kubende panda ariko abandi bumva bakwifuza kugukoresha cyangwa gukoresha n'abandi kandi ubibona ibyo rero mvuye mu mwitangazamakuru nk'uko mwabyumvise ukuntu navuye mu Rwanda niho nafatiye umwanzuro wo kuba natanga umusanzu wanjye muri politiki ni naho ni nacyo gihe nisanze muri Rwanda National Congress ubwo wenda twaheraho dukomeza murakoze watwibutsa ikinyamakuru wakoreraga kuko Mieri Nkuriza yari yabaje ati se araza kutubwira ni ikinyamakuru yandikagamo inyandiko zitomoye mu cyongereza ubwo ibitangazamakuru by'ibihugu bitandukanye nanditsemo ubwo harimo Daily Monitor icyo ni cya Uganda ni ikinyamakuru gikomeye cyane muri Uganda ariko hari nibindi byo muri Afrika yose nka African Press Agency za Weekly Observer ariko mu Rwanda nakoreye ikinyamakuru icyo gihe ni nacyo kinyamakuru cyonyine cyasohokaga mu cyongereza nicyo cyari ikinyamakuru gikuru cy'igihugu The New Times The New Times yakoreraga hariya ku Kacyiru hariya kwa ndumva twarakubitanye imitego hariya hafi ya kwa private ndetse ko mwaje kwimuka nyuma yaho gatoya hari reka noneho rero dukomeze ubwo turaza kubigaruka nyine urumva ibyo bintu uko wisanze muri RNC akabazo kamatsiko baba barakureheje bakakumbisha cyangwa nubundi na wari ufite ihirahiro ryo kuba wajya muri politike kuko dufite ntago ari we wa mbere dufite n'abandi banyamakuru bashugumbwe bajya ndetse bajya no muri guverinoma natanga nk'urugero nkuri Ingoma Jean Baptiste yabaye minisitiri w'itangazamakuru muri FPR Inkotanyi kimara gufata ubutegetsi natanga urugero Sixberry nawe yakoze muri service de renseignement mu ntebe ya premier ministre n'ubu ngubu bari mu mashyaka hari n'abandi hari n'abandi bariya barangira babaye badepite n'abandi wowe wasanze ari impano nawe wari ufite muri politiki ukavuga utereka njye kugerageza ntanjye n'uwo muganda wanjye muri politiki cyangwa barakureheje ugenda utabizi mu by'ukuri iyo ukora umwuga w'itangazamakuru nk'uko natangiye mbivuga ariko uriya wisesengura nyine n'icukumbura usanga ufite akenshi uburi muri politiki hagati ntabwo ari ukuvuga ko ari ibintu biba ari bishya kuri wowe gusa njyewe icyo gihe nifuzaga gukomeza mu itangazamakuru nubwo nabaga nahawe amahirwe hirya no hino ariko rero kugira ngo mfate umwanzuro wo kujya muri politiki cyane cyane kugira ngo nange umuganda wanjye cyangwa umusanzu muri Rwanda National Congress nuko impamvu batangaga urumva ko Rwanda National Congress yatangiye ejo bundi mu 2010 icyo gihe nari narageze no muri Australia icyo gihe ndavuga niwe natanga umuganda wanjye bitewe nuko ibyo bifuza ko nabafashamo mbifitiye ubushobozi ikindi cya kabiri imigabo n'imigambi yabo nanjye nyiyumvamo nshingiye ku karengane urugomo kwikubira ubwicanyi nabonaga hariya muri RPF mu Rwanda n'ahandi hose nagiye nkorera ibyo bintu rero mwumva nakwifatanya n'abantu babirwanya niyo mpamvu nabaye nagize iryo shyaka ryo kwinjira muri politiki ngo nange mbe natanga umusanzu wanjye murakoze reka noneho rero twinjire mu kiganiro ku matangazo mwakoze duhere ku matangazo ya mbere itangazo ryakozwe na RNC
ibirukana reka mbibaze Serugendo amiyeri nkuriza cyo ko nawe unyunganire Serugendo itangazo basohoye babirukana bari babanje kubagisha inama kubabwira yuko wenda mwarenze umurongo yuko wenda babahamagara kugira ngo mwicare hamwe muganire kuri icyo kibazo kitarasohoka ngo kijye ku karubanda wowe uzina Rennes kuva mu ntangiriro byagenze gute kugira ngo tujye kubona ubundi ko Rennes Stade Solave en famille no kuvuga nyenda ifite ico ifurirwa hahandi mu gikari mu rugo byagenze gute kugira ngo tubone bigeze ku karubanda urakoze cyane kuri icyo kibazo kandi unakibajije neza natwe byaradutunguye kubera ko hirukanywe abantu batandatu nakubwira yari Frank Ntwari wo muri munara ya Afrika y'Epfo mugenzi wanjye Rob Mukombozi muri Australia hari na Dr. Jennifer Wamugira muri munara ya Afrika y'Epfo hakabaho Foster Rukundo akaba mu ntara yo mu Bwongereza na Jean-Pierre Mushimiye ukuri intara yo mu Bwongereza ikintu rero cyadutangaje nkuko ubivuze twebwe hari ikibazo n'ibibazo bindi bisanzwe ariko twumva ko abantu bashobora kubiganira twanagerageje no ku abakuru b'intara zitandukanye bagerageje gutega amatwi abayoboke noneho abayoboke bagenda babagezaho zimwe mu bibazo babonaga cyane cyane nk'ibijyanye n'amatora n'itegurwa ry'amatora n'uburyo amabwiriza n'ibyasabwaga mu matora noneho turifatanya na bagenzi bacu bakuriye intara turavuga tuti reka twandikire iyi komisiyo y'amatora tuyisabe yuko bakicara bakaganira n'abafite ibibazo bababaza n'abafite impungenge zimwe na zimwe aho kugira ngo rero bumve ubwo busabe ahubwo bahisemo kutabasubiza noneho tuba tubonye biriya tangazo ryirukana bamwe muri bagenzi bacu ikigaragara rero nuko ari ibintu byakozwe bihubukiweho kandi bitanakurikije mu byukuri n'amategeko y'icyambere ari n'urugomo kuko hari benshi basinyeho nanjye ndimo ariko baragenda bafata bamwe gusa abari bo baba bahagaritse ngo byagateganye icyo rero ikindi ntago bigeze babaha amahirwe yo kugira ngo babanze babumve ntibigeze banasubiza niba ruwa yari yanditswe ntibigeze banakurikiza amategeko yo kugira ngo ubwo ufite ikibazo cyangwa se ufatiwe icyemezo nka kiriya abanze yumvwe niba ashobora no kuba yanajyanwa nko muri disciplinary commission komite nabo bakamwumva cyangwa se bakaba bamubwira bati dore amakosa uri gukora ibyo byose ntago byigeze bikorwa ahubwo bo bigaragara ko bihaye ububasha burengereye batafite noneho bahita bafata icyo cyemezo batakurikije ubundi procedure yakagombye gukurikizwa ikindi rero baragenda bafata abantu bamwe gusa abari bo bagenda bibandaho barabahagarika ku buryo batigeze banasobanurirwa impamvu icyo cyemezo gifatwa cyangwa se ngo banasobanure n'abayoboke impamvu icyo cyemezo cyakagombye gufatwa cyangwa se cyafashwe icyo bandika gusa nuko bavugaga ngo barigometse tukibaza tuti rero ni gute umuntu yatanga igitekerezo cyangwa se yavuga ati ndabona ibi bintu bitari gukorwa mu mucyo we ukavuga ko ngo yigometse icyo rero bigaragara ubwo ko uburi kuyoboza igitugu kuvuga ngo icyemezo we wafashe ntawe ugomba kukibazaho cyangwa se kuba yagitangaho ibisobanuro bitandukanye n'ibyo weho wifuza cyangwa se wifuza kumva ibyo rero nibyo byatumye twese yaba aba kuko turi benshi ntago ari abo ngabo gusa birukanywe batandatu babaye bahagaritswe by'agateganyo batandatu ahubwo twarungi tuhita twifatanya twese turavuga tuti ibi bintu tugomba kutabyemera tugomba kubyamagana kuko ntago binakurikije n'amahame twiyemeje yo kurwanya buriya butegetsi
twaba turi gukora nka buriya butegetsi kandi tugomba gutandukana n'ubwo butegetsi kuko aribwo tunenga gukora urugomo guhohotera bamwe gufunga abo batavuze cyangwa se batemeye ibitekerezo byawe ibyo byose no turavuga ati mikorere nk'iyo ngiyo niyo tutagomba kwemera niyo mpamvu rero natwe twafashe icyo cyemezo turavuga tuti reka ahubwo noneho kuko tubashyigikira kuko twasabaga yuko twakwicara abafite impungenge abafite ibibazo hari byo noneho bakicara tukaganira tukaba twabona igisubizo ariko nk'uko wabivuze ko Delange Sare Slave mu rugo bitagiye hanze ngo twihe rubanda ariko icyagaragaye rero kinababaje cyane ni nk'imiyoborere nk'iyo ngiyo imyitwarire nk'iyo ngiyo y'abayobozi noneho ukibaza uti ese niba noneho twirukana abantu ni gute ubwo tufite igihugu turi abantu benshi batandukanye bafite ibitekerezo bitandukanye bafite background zitandukanye ni gute noneho byo ushobora kuba wabakemura ibibazo byabo kandi utabarenganije ahubwo ugerageje kubumva ku buryo mubona ibisubizo byumvikanyweho kandi biboneye bose nicyo rero cyabiteye noneho turavuga tuti reka ubwo banze ko twaganira kugira ngo ibyo bibazo birangire natwe tugiye kwishyira hamwe noneho dufate ingamba kuko byagaragaraga yuko abayobozi bo hejuru ubu basigaye ari bane bari bananiwe kandi noneho bari no gukoresha igitugu kuko nk'uko wabivuze twagiye tugira ibibazo byinshi ariko ukabona batabibonera ibisubizo bifasha organization yo gukomeza kugumana abanyamuryango no kugira imbaraga twari dusanganywe urakoze cyane abo bayobozi bane watubwira amazina yabo abo bayobozi bane harimo umukuru Jerome na yigize iki niwe mpuzabikorwa mukuru w'ihuriro noneho akaba yungirijwe na General Kayumba Nyamwasa hakaza uwo bita Vice President Vice Chair wa kabiri ariwe Dr. Emmanuel uba muri Canada na Vice 3 ushinzwe intara akaba ari Ali Abdul Karim mu by'ukuri nabo ngabo abandi hari nk'umubitsi hari na SG ariko bo baradimisionye baragiye ku buryo rero ubu hari hasigaye abo bane gusa ndacyakubaza akabazo kuko uri mu bantu nyine bazi aya mateka ya RNC abo bayobozi ntabwo ari ubwa mbere nubwo wenda mwebwe ushyigikiye inatsinda nyine ry'abo bahagaritse ntabwo ari ubwa mbere batungwa agatoki ngira ngo urabizi ku gihe cya ba Rudasingwa cyane cyane ariko ku gihe cya Bene Rutabana ibura rya Bene Rutabana abo bayobozi batunzwe agatoki cyane bituma ndetse arenze bamwe bacikamo ibice nyine ubu bashinze ishyaka ryabo abo bayobozi n'ubundi bari mu bantu bagiye batungwa agatoki ntihigize iki uretse ko hari n'undi nyine wari urimo naje kumenya ko yaje no gusezera ariko nawe biturutse yuko bamunanije ariko bari bafatanyije witwa Chondo abo bose ntabutirika arimo twigeze kuganira turimo kwerekana yuko ikibazo muri RNC ntabwo ari abayoboke ntabwo ari ikindi kibazo gihari ni ikibazo cy'abayobozi bayoboresha igitugu bashaka inkoni y'icyuma kuri wowe usanga ari nk'uko wenda twebwe twabitekereza n'ubu tukibona antuka njye niko mbibona usanga ni ibintu bishyashya ntabwo mwagumije kubikira ikibi none ubu ngubu mukaba mugeze kure organization yaragiye icikamo ibice ibura abayoboke imbaraga yari ifite bisubira inyuma watubwira iki nkawe watangiranye n'ihuriro kandi wakurikiranye ibintu umunsi ku munsi wenda bimwe ukabyihanganira ubwo uti wenda bizahinduka ariko ukavuga uti birarengeje
Nibyo cyo ni ikibazo cyiza nibyo koko natangiranye nihuriro ibyo bibazo twagiye tubigira hari byinshi twagiye tubasha gukora dushoboye ariko hari nibibazo twagiye duhura nabyo bimwe bikaba koko navuga nti byaterwaga niyo miyoborere itabwa ari myiza cyangwa se bamwe mu nanone mu baduteraga ibibazo cyangwa se na Kigali nayo ikadutera ibibazo ariko noneho nkuko bivuze mu ncamake ya ikigaragara nuko ubuyobozi bwari bunaniwe ni nayo mpamvu twafashe rero icyemezo tubasaba yuko bose baba bahagaritswe bajya ku ruhande noneho hakabaho inzibacyuho kugira ngo hajye ubundi buyobozi bushyashya n'usange ari abantu bamwe kandi koko nk'uko bivuze hari ibibazo bimwe na bimwe twagiye tugira bitagiye bibonerwa umuti neza njyewe rero ndagira ngo ngaruke nko kuri iki cyemezo iki cyanyuma kije urabonaho abantu berekana ko hari ibintu bitari gukorwa neza amatora atari gutegurwa neza batari hari abo bashaka kwegezayo ibintu nk'ibyo ngibyo noneho transparency mu bintu byinshi hari nibyo wenda tutakomoza tutaza kugaruka ibyerekeranye n'umutungo nabyo ndabizi nta transparency byagiye biteza utubazo ariko ntago ari cyo tuza kugaruka turibanda ku matora yego yego ibyo rero byose twaravuze tuti kuba abayoboke twaragiye tukabatega amatwi tukabumva tukumva ibyo bavuga ibyo muri ibyo bibazo byose ho rimwe na rimwe ugasanga ahubwo ntibabikemuye yaba ari n'abayoboke bamwe na bamwe cyangwa abayobozi bageragezaga kwandika ugasanga ntibasubijwe cyangwa se ahubwo bahise bafatirwa ibyemezo bikakaye ibyo byose rero nibyo byatumye noneho tuvuga tuti igisubizo kiboneye nuko bajye ku ruhande nabo babaye ntibaba aribo bagomba gukomeza gufata ibyo byemezo noneho hakabaho inzibacyuho abayoboke bakaba babasha kongera gutora abayobozi bashya noneho bo bazaza batanga ibyo bisubizo byagiye bigorana kuboneka cyangwa se hafatwa ibyemezo bitari byiza bikaba byakosorwa noneho tugakomeza kugira gukorera hamwe kugira organization mu by'ukuri ishobora kuba yahangana na buri butegetsi bubi bwa RPF bw'ikigaru urakoze cyane icyo cyifuzo rero cyaranzwe cyaranzwe ariko kigaragara nuko organization yariyo yose ubundi organization nabayo nabayoboke organization ntago abari abayobozi nicyo rero abayoboke barabyifuza ariko babandi nyine bari mu buyobozi bwo hejuru bo bakabyanga ariko ikigaragara nuko icyifuzo cy'abayoboke nicyo kigomba kuzashyirwa imbere ubwo ngubwo tuzasaba tuzakomeza dusaba abayoboke yuko byanze bikunze babafatire icyemezo cyo kubashyira ku ruhande kugira ngo organizasiyo ibashe gukomeza no gukemura bimwe mu bibazo kandi noneho twibanda cyane mu cyaduhuje kuvuga ngo reka duhangane n'ubutegetsi bubi bw'ikigali bwa Kagame bwica bwaciye ibica abanyarwanda bwasahuye igihugu bamwe bikubira ibintu icyo ngicyo nicyo mu by'ukuri cyakagombye kuturaza ishinga kuruta kuvuga ngo uyubajije ikibazo uyutemeye ibyo mutegetse ubwo ngubwo ndabamuhagaritse cyangwa se ndamwirukanye kuko imyitwarire nk'iyo ngiyo miyoborere nk'iyo ngiyo nayo ntago twakagombye kuyemera nk'uko n'imiyoborere nk'iriya ya Kagame ya Kigali ko utemeranyijwe nawe wagomba kugufunga cyangwa se akakwirukana ukava mu gihugu ukaba impunzi cyangwa se ukicwa ibyo rero niba tugomba kuzahangana nabyo ntago numva n'impamvu n'undi ushobora kuba yakwitwara gutyo akoresheje ubuyobozi yakoresheje izo mbaraga aba yumva ko yahawe na bagenzi be ariko akazikoresha nabi ubwo ntago ibyo ngibyo ubundi twumva ko ari ibintu umuntu yakagombye kwemera akaba ari nayo mpamvu natwe twavuze ko tudashobora kubyemera ko byakorwa muri organizasiyo turimo kandi tumazemo igihe akaba aricyo cyabiduteye urakoze cyane Denise Rugenda urumva yuko uduhaye panorama no kuvuga
guhera ku ntangiro kugeza ubu ngubu ariko nabandi tutari muri iyo organization tutari mu ishyaka twarabibonaga kandi twagiye tubivuga tubitunga gatoki inshuro nyinshi na Abdul Karim ngende arabimubwiye mu kiganiro nigeze gukorana na Didas Gasana tumwereka yuko ikibazo gikomeye muri RNC ni ubuyobozi kandi ubwo buyobozi bukabuyobora nkuko FPR Inkotanyi yobora tukerekana yuko wenda kuba bamwe ndetse bari n'abayobozi muri FPR Inkotanyi batigeze biyamburira iryo koti bakaba bakiyumva muri bwa bubasha bwo kutagira ubavuguruza kandi mu gihe tugezemo dushaka demokarasi. Amiyeri Nkuriza nakoreka none uko abaza ibibazo uhereye kuri ibi ngibi Serugendo watunyuriyemo wabibaza Serugendo wabibaza Mkombozi mwanya ni wawe Amiyeri Nkuriza. Urakoze Semane ibibazo ndabibaza bombi Denis Serugendo na Robert Mkombozi kubera ko afite aravuga ko bashatse kubangamira cyangwa guhagarika abantu bari basabwe ku buyobozi ndavuga bari yabane yabavuze na yigize iki Kayumba Kizimana na Abdul Karim ikibazo cy'ambere ni ukumenya ngo ubundi mwebwe mwashakaga kuko abangaba mwavuga kanyine ko bananiwe ko bayobora bafite imiyoborere ya Kigali ya Kagame niko doni yivugiye ubundi kibazo cy'ambere ubundi namwe ubwanyu mubona ko abayobozi b'uyu munsi wo murere ndise bayobora bafite imiyoborere exact bimeze nk'iya Kagame icyo ni icy'ambere icya kabiri ni ukumenya ngo mwebwe mwashaka kwamamaza abandi muri RNC bashobora gusimbura bariya bagabo bane basanzwe ku buyobozi bwa RNC nuko ntabwo ibibazo biri bimwe birebire no kugira ngo twihute. Ya urakoze cyane Amiyeri kuri icyo kibazo cyiza uti imiyoborere abayobozi bakuru mubona ko imiyoborere rwose idahuye neza itari imanga nka bwa butegetsi dufite I Kigali mu by'ukuri dushingiye ku byabaye ko byagiye biba ibyinshi mugenzi wanjye yagiye abikomozaho ariko reka duhere kuri ibi byejo bundi abayoboke ubu mwanjye nyoboye inara nabaye muvuza bikorwa w'inara nabaye muri komite ya discipline n'iyindi mirimo itandukanye ariko abayobozi b'inara aribo bayobozi ku rwego rw'ibanze cyangwa se aribo begera abaturage n'abayoboke cyane bazanye ibyifuzo by'abayoboke hirya no hino mu ntara mwebwe muti oya abo bantu nanubwo turi bubasubize wenda nitubasubiza n'agaciro bafite ko kuba twana basubiza ibyo byifuzo nuna bisubize ayo mabaruwa nuna yasubize n'ibyo byifuzo by'abo bayoboke nubisubize ahubwo ugafata icyemezo nk'umuyobozi ukavuga uti aba bantu bazanye ibitekerezo byaturutse mu bayoboke icyo twakora ni ukubirukana cyangwa kubahagarika ibyo bita guhagarika byagateganye icya mbere nabo basha bafite icya kabiri turi matora icya gatatu birengagije imbaraga z'umuyoboke ariko birengagije n'inshingano zabo muri rusange icyo byatweretse rero icya mbere nabishyira muri kategori nanone eshatu icyo byatweretse icya mbere ni agasuzuguro n'urugomo icya kabiri ni abantu badasobanukiwe inshingano zabo nk'abayobozi bakuru icya gatatu ni ikintu cyo kugerageza gutera ubwoba cyangwa se kwimakaza igitugu mu ihuriro no kunanirwa ibyo rero mu gihe byagenze gutyo abantu bagatanga ibitekerezo byabo abayoboke bakabigeza ku bayobozi babo abayobozi bakagerageza kubyegereza yaba komisiyo nkuru y'amatora n'abandi bose ariko bakabitera utwatsi bakaganira n'ubuyobozi bukuru bakavuga batahubwo bariya ni mubirukane ibyo ni ibikwereka ko na buyobozi bugihari muri Rwanda National Congress ibihari ni ibintu by'udutsiko urugomo igitugu
ibintu byo kugenda bacamabana ibice ibintu nk'ibyo bigayitse cyane imikorere n'imiyoborere igayitse cyane twatumaze igihe kitari gito muri politike yaba iyo muri Afrika ariko na hano muri mu migabane y'Uburayi ku migabane y'Uburayi mu bihugu turimo imikorere nk'iyi ngiyi urugero uyikoze mu gihugu cyangwa uyikoze n'ahantu hasobanutse niyo yaba ari groupe y'abantu batanu byonyine nta nubwo wamara kabiri ariko rero aho niho bageze gusa icyo tudashobora gushidikanya nuko bari abayobozi bananiwe hagomba gushyirwaho ingamba nshya zo kuvugurura imikorere y'ihuriro ubuyobozi bw'ihuriro imigabo n'imigambi tugakomeza urugendo rwacu twiyemeje rwo kurwanya uriya munyagitugu w'umwicanyi Kagame n'inkoma amashyize twebwe rero ntabwo tuzaba inkoma amashyi nk'uko babyifuza cyangwa ntabwo nta nubwo ndetse tuzitabira amatora ingirwa amatora yabo nabo bafitemo inyungu ariko bakavuga bati ubwo bariya bazanye biriya bitekerezo baraza barimo kugerageza kudukura mu myanya ugasanga nibwo bwoba buhari aho kugira ngo ibibazo bikemurwe ese wowe urirukana abantu nawe muri ayo matora uri guhatana ubwo ibyo bintu hagati mu matora ibyo bintu birumvikana niyo yaba umuntu rwose winjiye muri politiki uyu munsi cyangwa amaze mu munsi umwe cyangwa amasaha ibyo bintu ntabwo ashobora kubyumva uti wenda hari abo mwifuzaga kwamamaza tuzi neza ko ihuriro rifite abayobozi basobanutse rifite abakaders basobanutse babifitiye ubushobozi banyotewe n'impinduka mu Rwanda ariko ubusanzwe nanone nabwo nako twakwirengagiza ko harimo abagerageza gukora mu nyungu zabo bakumva ko bashobora kubyungukiramo bakoresheje udutsiko cyangwa gukoreshwa cyangwa bakabinkoma amashyi nka biriya tubona mu Rwanda n'ibi bintu turwanya uyu munsi ari byo dushobora kuba dushyigikiye cyangwa twifuza gushyigikira n'ubundi naho twaba twaravuye naho twaba tugana ibyo rero ni rwo rugomo niko karengane nicyo gitugu niko kwikubira ibyo nibyo bintu turimo kurwanya hariya muri Rwanda National Congress kandi bidatinze rwose bizasobanuka igihe abayoboke baduhaye ibyemezo n'ibyifuzo byabo kugira ngo twebwe twubake ihuriro rishikamye rikomeye ku migabo n'imigambi ndetse n'indangagaciro twiyemeje nk'abayobozi n'abayoboke bihuriro wenda naho nabaminiye na mugenzi wanjye Deni yagira icyo yongeraho Deni Serugendo aricyo wongeraho oya ndumva yabivuze neza buriya twakomeza niba hari ikindi kibazo ufite urako yego ndagifite mbere yuko wenda sema nakomeza sema wampaye ijambo komeza amiyeri nkuriza urakoze cyane nuko ikibazo tuzi kuva RNC yajyaho nuko hari umuntu ukomeye usa n'ukingirwa ikibaba ushobora kuba ari nabyo umuntu witwa General Kayumba niwe usa n'uyoboye ibyo byose niwe uteregeza ibyo byose we niwe udesita abirukanwa niwe witoza niwe wirukana cyangwa akihagarika akaba afite ekipe iri sude ari kumwe nayo kuva kera iyobora nayo igize iki Hakizimana turamuzi wo muri Canada na Abdul Karim Abdul Karim twarahuye ubwo mperuka mu Faransa mubaza ikibazo cya Kayumba nyine uhagarariye ishyaka nyine kaganga nimo byita ishyaka mu byita ihuriro wenda iby'ihuriro wenda sinzi niba ariwo ari ikiganiro cy'uyu munsi kuko ihuriro n'ishyaka kenshi biba bigoye kubyumva Kayumba rero mukaba muzi wenda mukeka ko ari we ukingirwa ikibaba ari we ukiza ari nawe kuri byashaka mwumva koko nkuko bivugwa Kayumba ariwe mbangamizi ariwe utuma ibintu byose bitagenda muri RNC mwumva ko aramutse avuye aratete ya RNC wenda ibintu byatungana ndagushimiye kunganira ako kabazo kugira ngo mugasubize rimwe no
kuvuga mukombozi yagiye avuga agatsiko kandi na Serugendo yabivuze yaba ari we uri ku isonga rya gatsiko wenda avuye ku isonga rya gatsiko ibintu bikaba byagenda neza mu byukuri mwagaruye ikibazo cy'uwo mugabo twebwe turifuza kwibanda ku buyobozi bwa naniwe tugiye kuvuga umuntu umwe mu byukuri urabona nko mu Rwanda cyangwa reka dutangire n'izindi ngero nka North Korea cyangwa na hariya muri mu bihugu byagiye binanirwa haba mu Rwanda haba North Korea haba muri Eritrea na Afewaki n'ahandi hose aho igitugu rwose cyakajije umurego ntabwo kiba ari ikibazo cy'umuntu umwe ni umuntu umwe urema agatsiko cyangwa urema udutsiko ariko nizo nkoma amashyi n'abandi bose babimufashamo mu by'ukuri bose icyo cyose usanga ari ikibazo bose babahuje icyo gihe rero iyo bananiwe ntabwo ikibazo dushobora kugishyira ku muntu umwe ubwo twebwe twashimangiye ko twifuzaga ko buriya buyobozi bwananiwe butagihereza agaciro abayoboke n'abayobozi butagihereza agaciro ihuriro muri rusange rutagihereza agaciro n'inshuti zacu dukorana byaba ibihugu zaba za organizasiyo ndetse n'abantu b'inshuti ku giti cyabo baba abanyarwanda baba abanyamahanga igihe rero ubuyobozi bwumva ko buri hejuru y'ihuriro ko bo batarimo iryo huriro ridashobora gukomeza aho niho ruzingiye kandi turashaka kubereka ko badahari ihuriro ryanakomeza ndetse n'abanyarwanda banakomeza kubaka opposition ariko kumva ko abantu baba kaba gatsiko cyangwa yaba umuntu ku giti cye ashobora kumva ko ari hejuru y'ihuriro cyangwa ashobora kumva ko yakwirukana abari gutanga ibitekerezo byakubaka ihuriro ndetse n'ibyifuzo by'abayoboke icyo gihe ni ibintu biba biteye impungenge bisuzuguritse kandi tuzarwanya twivuye inyuma kubera ko ntabwo ari bo batugize icyo turi cyo cyangwa ntabwo ari bo huriro cyangwa n'ibitekerezo dufite n'inyota dufite yo guhindura ibitagenda mu Rwanda hariya sinumva ko ari bo babidushishikarije kumva rero ko bashobora kuyobora imitekerereze yacu n'imitekerereze y'abayoboke n'ibyifuzo by'abayoboke bakabitera utwatsi mu nyungu zabo bifuza kwivanga mu matora ndetse n'ibindi bibazo ubu nka vice perezida w'amatora uyoboye amatora muri komisiyo nkuru y'ihuriro yareguye yatanga ibibazo bye n'impungenge yari afite ntabwo bashobora kubizabibwira abayoboke n'abayobozi ahubwo baza babahereza gahunda zabo bagomba kwirukana ibyo rero ni ibintu naho byaba bitandukaniye n'imikorere ya FPR yo kumva ngo niba watanze ibitekerezo niba warwanyije akarengane n'urugomo n'ibinyoma ngo rwose wigometse ku buyobozi bwatangiye ari batandatu ubaka bakaba basigaye ari bane wende naho Robert reka soze ibijyanye n'iki kibazo hari ikindi kibazo cy'amatsiko ariko gifite gisa n'igifite ishingiro nuko Frank Ntwari ni muramu wa Kayumba Nyamwasa amakuru nashoboye kumenya ashobora kuba ariyo cyangwa ari ibihuha nuko mwashakaga kwimika ndavuga barwanyaga Kayumba Nyamwasa nashatse kunyura kuri Frank Ntwari kugira ngo abe ari we mwimika noneho ari we mutora kwa mutoresha hanyuma Kayumba bimenye ni abona ko ari kudeta nyine ashaka gukorerwa byose yakoresha ekipe ye barabirukana niba ari byo hari icyo bitubwiraho biramutse atari byo yaba ari demokarasi wenda iri muri RNC bigaragara ko murimo kuzana kubona na muramu wa Kayumba Nyamwasa ari mu birukanwe urakoze wenda mugenzi wanjye Denise Rugenda araza kugira icyo anyunganira kuri iki ngiki ariko ndumva ibiganiro byari hagati aho nuko Kayumba yifuzaga gusigara ari umujyana urumva tugiye mu bintu by'amavugurura nabasubiza inyuma gato by'amavugurura kugira ngo turebe uko twatunganya imikorere y'ihuriro
bidodeyeho stati ivuga ko abari mu ihuriro abatangiye ihuriro ku ikubitiro bakiririmo ko baza ko uko byahinduka uko ariko kose bajya mu bujyanama ni muri urwo rwego rero abantu nka Kayumba bazisanga mu bujyanama ni bitanyezwanyezwa na nuko bazisanga mu bujyanama niyo batahatanira imyanya ariko rero hakaba hifuza bifuza gukiraho abayobozi bazakoresha ubu nabisobanura nashidikanya ko nk'abayobozi bamwe bari mu dutsiko runaka bifuzaga n'ubu ngubu baracyabyifuza gushyiraho Emmanuel Hakizimana muri bwa buyobozi bw'abane twarimo kuvuga bwananiwe kandi bwamaze kugaragaza ko bwananiwe nibo bifuza bakavuga bati twimike Hakizimana ni urugero ubwo ariko nabandi ubwo bazababoneyeho ubwo nazanywa mamashyi nabandi bose ubwo kagatsiko kazaba kagumyeho ibintu bikomeze kudindira ariko ntabwo twebwe turi kwibwibande uyu munsi ntabwo turi bwibande mu mazina ku mazina y'abantu icyo twibanda ni ukuvuga ko bari yabane bananiwe mu bibazo byose twagiye tugira twari tugeze igihe cyo kubona cyangwa se cyo kwisuganya ngo tugire imbaraga nshya zakubaka ihuriro zizane n'ibitekerezo bishya ubwo na mugenzi wanjye Deni yagira icyo reka mugenzi wawe se rugendo wenda kunganira ariko adusobanure neza abakunzi b'ikiganiro uko mbyumvise niba mbyumvise neza mwari mwaratangiye kubona yuko ibintu bitagenda mu ihuriro mushaka ko haba amavugururwa biza gukubitana rero n'ibyifuzo bigenda bituruka hirya no hino mu ntara hanyuma noneho babatera utwatsi akaba ariho bikomotse ni amavugururwa mwagiye intara z'irya no hino zasabaga niba mbyumvise neza se rugendo dusobanurire urakoze cyane ngize icyo nakunganira mugenzi wanjye icy'ingenzi twebwe ntago ari ukwibanda ku bantu twebwe twaravugaga tuti hagombye kubaho ubuyobozi bwiza ati kandi niba koko tunifuza ko buriya butegetsi bubi bwa Kigali buvaho nuko abagomba kubaho ubuyobozi bwiza dutangire tubyitoze dutangire twumve abayoboke wumve ko uri umuyobozi kubera yuko hari abo abaguhaye inshingano abaguhisemo bati dukorere dufashe tugere kuri iyi ntego tugire izi mbaraga tubashe kugira ubumwe tubashe kuba twazahangana kuko na buriya butegetsi bubi dushake inshuti zaba ari z'abanyarwanda zaba ari niza abanyamahanga bashobora kumva ibibazo byacu bakaba nabo bazagira inkunga yabo batera kugira ngo tuzagire ubuyobozi bwiza twebwe rero tuvuga ubuyobozi ntabwo tuvuga ngo tugiye ngo kwibanda ngo ku muntu uyu nguyu ariko nanone uwo muyobozi akumva yuko afite mandate y'abayobora ubundi riho kubera abayoboke udafite abayoboke sinzi ko wakwiyita ngo umuyobozi waba uri kuyobora iki waba uri kuyobora se bandi aho rero niho twatangiye noneho kubona yuko niba uvuga kuri umuyobozi noneho ugatangira kutumva abayoboke ugatangira kutagira impungenge z'abayoboke bari kukubwira ibibazo cyangwa se bari kugenda ugatangira kutabona ibisubizo cyangwa se kudatega amatwi abo bayoboke cyangwa se n'abandi bayobozi mu nzego zigiye zitandukanye cyane cyane nk'abayobozi b'intara kuko nibo baba begereye abayoboke nibo baba bari kumwe nabo umunsi ku wundi urumva kuko baba babana nka mugenzi wanjye aho ngaho Mukombozi niwe uri muri Australia niwe uba uri kumwe n'abayoboke bo muri Australia nibo baganira baba bazi ibyifuzo byabo none ubwo rero niba abigejeje ku bayobozi bo hejuru muba mugomba gutega amatwi noneho mukagerageza kuba mwakorana n'abo bayobozi nawe kugira ngo zimwe mu ngorane cyangwa se mu byifuzo baba bafite bibe byabasha
kugerwaho bibe byabasho kuganirwaho none tugende turushaho kubona abantu benshi batugana tube twarushaho kubona inshuti nyinshi zitugana tube twabasha mu byukuri kugira organization ikomeye cyane igomba kuba alternative sibyo ishobora guhangana na ningoma mbi y'igitugo ya Kagame so naho ngaho rero ngewe na tuba tuvuga kuko burya ntago nanone wavuga ngo uyu nguyu ahubwo abayoboke bo bashobora guhitamo noneho banahitamo muri muyoboza kumva yuko abari babyiye gukorera ahubwo we atagiye gukorera abantu bakeya we yihitiyemo yumva ashobora kuba yakoresha uko ashatse cyangwa se ibitekerezo bye ari byo biba bigomba kuba kamara noneho utabibona gutyo utabyemeye gutyo cyangwa se utanze ubundi buryo bwo kubona bwo kuba bakiye ikibazo cyakemuka ngo abe yagaragara nk'uwigometse abe yagaragara nk'umuntu uri indiscipline cyangwa se utumva akaba ngo yahagarikwa ibyo rero nibyo twebwe tutemera ahubwo tuvuga tuti ubuyobozi twebwe tukibanda kuri ubwo buyobozi ugomba kumva abayoboke ugomba gukorera abayoboke murakoze umwanditso nakongera aho ngaho nuko iyo turimo kuvuga ubuyobozi bwa bundi bw'abane nabo twandikiye n'ukuntu bananiwe na komisiyo nkuru y'amatora ikabogama nuko komisiyo nkuru twarayandikiraga nisubize nibyo twari turimo kuvuga mugatekereza yuko wenda iyo komisiyo itigenga nibyo ngibyo ntabwo yigengaga ese niba tubandikiye twandikiye komisiyo nkuru y'amatora nisubize ibyo no muri administration usanga ibyo bintu nanubwo byumvikana niyo yaba ari umuyoboke usanzwe cyangwa umuyoboke mwihuriro cyangwa muri organization runaka akakwandikira ubugomba kumusubiza ari umumambure komisiyo yose ntabwo yashoboye gusubiza cyangwa ukamuyobora ku wundi ushinzwe icyo kibazo wamusubiza ushinzwe icyo kibazo ariko bakavuga bati rwose aba bayobozi bose banditse ku rutonde na gaciro bafite nanubwo tugomba kubasubiza ahubwo bakandika ukabona ahubwo ibaruwa yaturutse muri babandi bane ivuga iti mwebwe twabahagaritse by'agateganyo kandi ubwo turi mu matora nabo bahatanamo barimo gupigana muri ayo matora so usanga komisiyo nkuru y'amatora na biro executive na n'izindi nkomamashyi baba bari muri utwo dutsiko twabo byarabaye ikintu kimwe icyo gihe rero iyo byamaze kwivanga gutyo niya mikorere ya Kigali turwanya niyo mpamvu rero twivuye inyuma twese turavuga tuti ibi bintu reka tubirwanye barabogamye bashyizemo igitugu akarengane urugomo kandi dufite uburenganzira n'ubushobozi bwo kubihagarika naho twashingiye rero naho ibyo barega ibyo kwigomeka ibyo ni ibinyoma icyo ni ikinyoma Amiel Nkuza baza ikibazo cyawe hanyuma noneho nze mbaza ikibazo Mukombozi urakoze cyane ni ikibazo ndacyakibaza Mukombozi na Serugendo kubera ko ibyo shingiraho ni ibintu by'abantu bavuye muri RNC ni benshi murabazi RNC ubwa mbere isa n'isenyutse cyangwa abayoboke kugira ngo bashwane nuko abantu bose bavuye muri RNC bose bagendaga bashyira mu majwi kizigenza wabo umwe gusa witwa General Kayumba Nyamwasa. General Kayumba Nyamwasa ni we udesida ku bintu byose abirukanwa kuki mwebwe mudatinyuka kumushyira mu majwi ngo muvuge muti Kayumba niwe ukoresha bariya batatu bandi nk'uko abagiye na mbere bagiye bashyira mu majwi Kayumba kuki uvuga ngo ni ikipe y'abantu bane kuki umukingira ikibaba kandi bigaragara ko nkurikije iby'abandi bagiye bavuga ari Kayumba uteregida bariya bose kugira ngo abandi bakabita abaterezi b'ibibindi mwebwe mukabita inkoma mbashyi ntabwo ari jye ubikoresheje abaterezi b'ibindi ni ijambo ntabwo ari twebwe tubikoresheje ariko bo bakoresheje ngo inkoma mbashyi bakomera ndamashyi Robert
murakoze cyane kuri icyo kibazo nk'uko twatangiye tubivuga twebwe uko tubyumva no mu mitekerereze yacu no mu mikorere yacu twirinda kwibanda ku muntu ku giti cye ku mazina y'umuntu tukavuga tuti uyu muntu runaka niwe wananiwe wenyine none se niba nk'uwo ngo muvuga yaba kayumba n'abandi bose of course abafite abakoresha abafite n'abatuma wenda kwica no gukiza ibintu icyo gihe rero iyo uvuze umuntu umwe ni nkaho wabuvuga ko ari we wananiwe wenyine niyo mpamvu biba bigomba gusobanuka ko niba turwanya nk'ubuyobozi bubi cyangwa ubutegetsi bw'igitugu buri mu Rwanda hariya tukumva ko ikibazo ari Kagame wenyine iyo approach cyangwa uko twaba tubibona nabyo ntabwo byaba byumvikana ubwo yaba ari Kagame n'agatsiko ke n'abandi bose zaba inkoma amashyi n'abandi bose bifashishwa kurenganya abandi no gukora urwo rugomo wenda igihe cyo kuganira ku bantu ku giti cyabo kizagera ariko twebwe ntabwo ubu twebwe muri gahunda yacu ni ukugira ngo dushyire ibintu ku murongo dukuremo tubanze dukuremo imikorere ififitse naho nk'uko muza amateka yanjye najya gutinya Kayumba namwubaha nk'undi munyarwanda cyangwa umunyamahanga uwo ari we wese twamwubaha ariko ntabwo dushobora kumutinya ibyo rwose abantu bazi amateka yabasinye no kuri ziriya nyandiko mwibuke ko bari abantu atari ibigwari twati twakubaha abantu ariko ntabwo dushobora kubatinya uzabaze mu mateka yacu ikibazo cyanjye rero ndakibaza Robert kirabamo ibice bibiri ariko na Serugenda ashobora kuza kugisubiza nuko ndagihera muri science politique no kuvuga ibyerekeranye n'imiyoborere ya institution cyangwa se y'abantu muri science politique kuko wasesenguye bya politique waduhereho amasesengura yawe ubutegetsi bikurikijwe wowe bigize naho bigize buva mu baturage noneho bakabuhereza umuntu uwo muntu noneho akaba bufite yabukoresha nabi bakabumwaka uvuga le pouvoir vient du peuple le pouvoir délègue son pouvoir et la personne qui détient son pouvoir ntago ari ufite ubwo butegetsi ntago ari ubwe kigaragara muri RNC rero ubutegetsi abayoboke nyine bo mu ntara bavuga bati turashaka ko mu ntara yacu ya Australia bigenda gutya Afrika y'Epfo n'ahandi hose ntago batanga bashyize mu maboko y'abo bantu bane tuvuge mu rugero abo bantu bane ariko ntago ubutegetsi babugize ubwabo ntago wumva yuko baburagijwe niko nguko ndimo kubyumva nkawe Robert Mukombozi ugereranyije kandi uzi societe yacu y'u Rwanda ntago wenda byaba biva ku mateka yacu y'imiyoborere y'ibihugu byacu naho babo bantu bagiye babanza kunyura hari babaye mu ngoma ya Habyarimana babaye muri FPR Inkotanyi bakaba bazi yuko ibintu byose nibo bica bagakiza ntago ari cyo cyaba ari ikibazo nkawe wasesenguye politike y'iwacu mu Rwanda n'ahandi aho wagiye wandika muri ibyo binyamakuru murimo guhura nabyo muri RNC ibyo ntabwo uri kure y'ukuri urebye cyane erega ntabwo ari na politike ya opposition y'u Rwanda yonyine tubarizwamo ubu mwatwe n'abandi bagiye basinya n'abanga bavuga ko birukanye turi no muri politike z'ibindi bihugu ureba akenshi iyo usubije amaso inyuma usanga ikibazo cyangwa se ibibazo cyane biboneka muri politike ariko cyane za Afrika nihuriro naryo is not an exception cyangwa natandukaniwe rihari usanga kenshi abantu baraturutse miyoborere runaka bakayivamo yo nibavemo abantu bakumva ko kugira ngo bashobore kuba bagera ku bintu runaka nuko bagomba kugundira ubuyobozi n'urugero ikindi nuko bagomba kurema udutsiko ikindi nuko umuyoboke wo hasi ntacyo ababwiye mu gihe bashyizeho twadutsiko twabo twinkoma amashyi utwo nitwo bareba bakavuga bati ibindi byose bizikora icyo gihe rero iyo ubuyobozi runaka ubunatanga urugero krize bo barimo
unatanga urugero turi mu matora ariko baragenda binginga abantu kuberako inara zanze kwitabira amatora nka Australia twazi amatora twayateye twatsi bitewe n'ibibazo bitakemutse kandi ubwo uburenganzira twabuhawe n'abayoboke bacu n'abayobozi bo mu ntara UK niko byagenze South Africa niko byagenze mu Bufaransa ariko byagenze n'ahandi hose ubu icyo barimo gukora ni ukwirukanka inyuma y'abayoboke n'abavuyemo kera bari bamaze nk'imyaka itatu ibiri itatu ine batari mu ihuriro baturabinginze muze mufate ubuyobozi bw'ahangaha banze kwitabira amatora nyuma y'imyaka cumi irenga ukuyeho inzego zose zifite abayoboke benshi hafi bagize mirongo irindwi ku ijana y'ihuriro uti twebwe tuzafata abantu bakeya twagiye tukinginga mu ntara no mu bihugu runaka dushyireho ubuyobozi bw'agateganyo tujye ku maradiyo dusakuze ko twashyizeho ubuyobozi kandi mu by'ukuri ari baringa icyo gihe rero iyo ugeze mu mikorere nk'iyo ngiyo naho ibitandukaniye na rya kinamico rya RPF niyo mpamvu abifuza cyangwa abanyote w'impinduka mu Rwanda bagomba kwishyira hamwe cyangwa tugomba kwishyira hamwe tukubaka ubwo bumwe tukubaka imigabo n'imigambi tugasubiza ibintu ku murongo kugira ngo dukomeze kurwanya kariya gatsiko naho tujye gukurikira ibibazo n'imiyoborere y'abantu bishingiwe no wenda n'igihe babaye mu buyobozi ibintu bigenda bihinduka turi muri mu kinyejana cya 2021 aho abantu banyotewe ukuri banyotewe kubagezaho ibyo babatumye n'ibyo babatoreye kubabwiraho mugeze mu migabo n'imigambi na iki gihe turimo ntabwo ushobora kuzana uburiganya ntabwo ushobora kuzana igitugu ntabwo ushobora kuzana iterabwoba ngo bumve ko bizashoboka bikubiteho aho rero niho dutandukanira mu miyoborere n'imyumvire ya politiki sema ndasaba ijambo yego amiyeri nkuriza urakoze cyane ariko ijambo ikibazo ndagisaba ndakibaza Robert Mukomboza byiza ashubije ikibazo cyangwa nayo inama ubajije cy'uko hari kizigenza umwe uteregida uyoboye ibyo byose kubangamira amatora kubangamira ko abandi bajyaho RTT ya RNC aravuze ati imiyoborere bahozemo yanze kubavamo ni ukuvuga ngo abise benshi ariko mu by'ukuri nayigize iki ntiyigeze ayobora Hakizimana ntiyigeze ayobora yaje muri Canada na mbere ya Jenoside yaje muri troisième cycle muri Canada ndamuzi Abdul Karim sinzi ko hari aho yayoboye nubwo ngo umuntu wayoboye wamujombyeho agatoki witwa Kayumba Nyamwasa yabaye chef wa gendarmerie mu Rwanda yabaye umuyobozi ukomeye mu gihugu inkotanyi zigifata ubutegetsi kuri we RNC niwe ni Kayumba ni Kagame donc aracyafite ya miyoborere yavanye mu Rwanda ku butegetsi bwa FPR bukijyaho nuwo nguwo donc wamutsinze ari ku kibazo wagishubije Bwana Robert Mukombo nuko bimeze iyo na analiza yanyu nge nkuko natangiye mbivuga uko ya iyo na analiza yanyu cyangwa ni conclusion mwakura mu byo navuze ariko yewe cyo nshimangira nuko igihe ubuyobozi muri rusange bwananiwe abayoboke bakifuza impinduka cyangwa guhindura ibintu runaka bakabitera utwatsi icyo gihe ni byerekana ko batagisobanukiwe inshingano zabo batagishoboye imirimo ubwo ni ukujya ku ruhande tugiye kuvuga ko ari ikibazo cy'umuntu umwe mu by'ukuri niyo naba ndi umuntu umwe nkakoresha abantu runaka byaba urugomo byaba kwikubira byaba agasuzuguro byaba kudakoresha ukuri cyangwa no kwikubira umutungo we wa organization n'ibintu nk'ibyo ngibyo ntabwo nakumva ko cyaba ari ikibazo cy'umuntu umwe niyo mpamvu tutaribwira bande amazina ngo tuvuge ngo ni umuntu umwe n'iki ariko icyo twakwemeza dushimangira ni uko bari abayobozi bananiwe kandi igihe kirageze ko bagira uruhande
batanga inama bahabwa indi mirimo cyangwa izindi nshingano inshingano ziba ziri muri opposition no muri organization ziba ari nyinshi cyane ariko bagira uruhande bakareka abantu bakubaka bakareka abayoboke ibyifuzo byabo bikubaka ihuriro ubaho riri nabo barabizi riri mu manga nabo barabizi neza nibasuzuma imitima yabo bazumva ko ikibazo atari atari rukundo birukanye atari ikibazo atari mukombozi birukanye cyangwa Franka cyangwa Jean-Pierre Mushimiye cyangwa na Dr. Rwamugira abo bose bagiye birukana bona abamarayika ayinya reka kabazo kandi nkabaze Serugendo urabona bizaherera hehe kuba arimo kwidodera ikoti mwabitubwiye ndumva wabivuze na mukomboza arabivuga yuko bavuga bati abantu bari mu ikubitiro reka twebwe tugomba kwidodera ikoti ibingibi niyo tutaba turi abayobozi bazwi ariko tukaba ari twebwe turi muri zo komisiyo zifata ibyemezo niko nabyumvise urabona amaherezo araya bazava kwizima Serugendo kubibona oya bagomba kuva kwizima kubera yuko nkuko rigana bivuze ubundi organization ni abayoboke first and foremost so abayoboke rero nibo bakagombye no kuba aribo bafite iryo jambo rya mbere ryo guhitamo ikigaragara rero kigaragara nuko muri iki gihe tumaze nkuko yabari uburyo mwabivuze ibibazo twagiye duhura nabo nka organization nabo barabibona uko nk'urugero nk'abayoboke twagiye dutakaza kandi bitavuga yuko bagiye gukorera uwo duhanganye oya ariko noneho ukaba nta kintu uri kubikoraho cyangwa se ukabifata ko nta kibazo ubundi bwoba wananiwe ibyo rero ni nabyo tuzakomeza tukanaganiriza n'abayoboke ku buryo bajya ku ruhande kandi yuko batagomba noneho kumva ko n'urugero hari weho wakwishyiriraho abantu wewe wishakiye wihitiyemo akenshi rimwe na rimwe no kugira ngo ujye ubakoresha no mu gihe waba ubizi ko ibyo ugiye kubakoresha abayoboke bashobora kuba batabyishimira cyangwa se batabishaka so ikigaragara rero kugira ngo to renew organization yongere igire imbaraga noneho tujye ku murongo wo kudahora mu ma crisis ahubwo yo kuvuga ngo tugiye guhangana na buriya butegetsi yaba ari abanyarwanda yaba ari n'abanyamahanga bakatubonamo iyo ntego bakabona koko ko turi alternative yo kuri RPF ku butegetsi buri mu Rwanda icyo rero ntago gishobora kugerwaho ukomeza abayobozi mwe ibyo ni ibyifuzo Serugendo ibyo ni ibyifuzo byawe nabo bayoboke nyine bo mu ntara n'iki byose ariko ikigaragara nuko bidoderaho ikoti mukomboza amajeru kutubwira yuko baca no ku ruhande bakajya kurokrita gufata abandi babandi batari inactive batari bakigaragara cyane mu ishyaka kugira ngo babugire nabo itsinda ryabo ry'abayoboke none bizabagendekera gute nibatava kwizima kandi barimo gushakisha nabo izindi mbaraga zibashyigikiye muzagumiza muhangane nabo cyangwa muzagera mwegure oya twebwe ikigenzi ukuri abari mukuri ubwo ngubwo nibo byanze bikunze bazatsinda ntago nta objective to dufite yo kuvuga ngo tureguye ibyo byo nabo babimenye kuko ni nayo mpamvu nabari yabirukanye nabyo nta gaciro twabihaye ikindi rero ubwo ni nkaho bo baba bumva ko ari bo baduhisemo kandi ntago ari ibyo twebwe abayoboke nibo twebwe dufitiye inshingano nibo tugomba gukorera ni nabo tugomba kugira kuba twasubiza nabo batubwira bati oya ntabwo mwakoze neza cyangwa se
igihe cyanyu nacyo kirageze reka mujye ku Rwanda nabyo nta kibazo erega ntago twebwe ntago turi ntago ari ibintu by'imyanya twebwe turi ni ubuyobozi bwiza bugaragara yuko organization twari tumaze imigihe organization twifuza ko igihe imbaraga tugahangana na RPF ikomeze ikagira imbaraga ariko ntikomeze guhora muri crisis mu gutakaza abayoboke mu kutumva abayoboke ugasanga ahubwo noneho bigiye kuba nka club k'abantu bakeya biyita abayobozi bakaba birirwa mu nama ndende gusa ariko batagenda ngo babe bakumva noneho concern z'abayoboke kandi banazishakire koko umuti ubabereye nicyo ngicyo nakubwira urakoze cyane ndumva mukombozi ngiye kukubaza akabazo kamatsi ko ariko gashamike ku byo n'undi twavuganye twakomojeho wowe kuzi nyine mitekeze y'abanyarwanda y'abanyafrika cyane cyane abagize imyanya mu buyobozi kandi ukabuzi ngabo nyine bashinze RNC abenshi n'abandi bafite imyanya mu buyobozi urabona ba Rudasingwa ntabwo ari cyo kiganira ariko bananiranywe na Kayumba Nyamwasa kubera bose barwaniraga icyo kintu cy'ubutegetsi ntabwo ariko tuza kubya ba Rudasingwa ariko ikigaragara nuko nyine abo bantu nyine bacyafite ya myumvire nyine narabaye iki we mukombozi wavuye mu itangazamakuru ntabwo ugomba kuza kuvuguruza kanaka ntabwo ugomba kujya gute kuri wowe byaragutunguye yuko nibi bintu byagiye biba muri RNC n'ubu bikirimo byaragutunguye kubibona kandi ababikoraga n'ubundi mu Rwanda ari abo ngabo mu by'ukuri muri politiki muri politike no mwitangaza makuru nkuko twabikomojeho muri politike nta kintu kiba gitunguranye gihari gusa ikintu gishobora gutungurana ni nk'icyemezo runaka cyafatwa wumva ko abantu wenda bakata nago bakagifashe ushingiye ku kuntu wenda wabatekerezaga cyangwa wabumvaga n'ubushobozi bwabo n'imyumvire n'icyizere wenda wari ubafitiye urugero ni iki cya tracte cy'ejo bundi bavuga ko birukanye abantu kandi turi hagati y'amatora barimo kuyobora na komisiyo yabo nkuru ibintu byose byarivanze ukavuga utese umuntu numva nubahaga naherezaga agaciro numvaga ko umwe wenda niba ari profeseri wundi niba akora bintu ki wundi nawe yigeze kuba mu myanya y'ubuyobozi n'iki ese bo bumva ko wakora ikintu nk'iki ngiki bigashoboka cyangwa bikumvikana wenda ibyo nibyo bintu ushobora kwicara ugatekerezaho ukumva ko wenda ari ibintu bigayitse kandi bitanumvikana ngirango ni nayo mpamvu abenshi babifashe nka tracte ariko muri politiki cyo nzi cyo abantu babifuza gukoresha abandi kwikubira umutungo kugundira ubuyobozi ibyo ni ibintu urumva ibyo ni ibintu n'ibigeragezo bibaho no mu buzima busanzwe ariko no muri politiki gusa ariko icyo nakwizeza mu gihe mufite inzego mufite abayoboke n'abayobozi basobanutse barabirwanya bakabyigizayo bakabihashya bikajya ku ruhande kandi ubuzima bugakomeza icyo wakomejeho rero uvuga ngo ngo bizagenda gute ngo se hazaba amagrupu abiri ni amagrupu abiri ahari bariya ni abantu bazabakorera mu kirere abandi bo nyine bari kuyobora ihuriro kubera yuko bazaba icyo gihe ubushobozi bazaba babuhawe n'abayoboke ni ukuvuga rero muzabakorera kudeta nibanga kuva ku izima muzisuganya mushyireho ubuyobozi bwanyu babuyoboke byanze bikunze cyangwa bakora akagurupe kabo bo urumva nibo bakwifuza gukora kudeta twebwe dufite icyizere cy'abayoboke nibitayegayezwa niko twavuga nibo twavuga ko baba bakoze kudeta kubera yuko niba twebwe tugiriwe icyizere n'abayoboke tuyobora naguhereza urugero ko izo ntara zose turimo kuvuga muri ingirwa amatora yabo intara nyinshi zose zanze kwitabira amatora bajya ku ruhande batoranya umuhisi n'umugenzi
bavuga ngo nibo bazaza babahagarire muri Australia ni urugero ko nta n'umuntu n'umwe babonye mu numuhisi n'umugenzi baramubuze byumvikana rero ko niba mugiye kwitora ngo muje guhagararira ihuriro abandi bafite 70% y'ihuriro abayoboke n'abayobozi n'inshuti z'ihuriro mukumva ko ari mwebwe muri hagarariye iyo niyo yaba ari nibyo twafata nka kudeta uretse ko bitazabashobokera ntabwo ushobora gukora ibintu biri mu kirere bidashyigikiwe bonyine bazabona ko bidashoboka kandi ntabwo ari kera akabazo ka nyuma nkubaze hanyuma noneho amiyeri nkubiza kubaze wenda baze nawe akabazo kamwe dusoze ikiganiro akabazo ngiye kubabaza we na Serugendo ukuba mwatinyutse kuza kubivugira kuri radio RNC itiyumvamo na rimwe nigerageje Abdul Karim yagiye agerageza kuza ariko ashaka kutujyana mu murongo we twebwe tukarekana ko dushaka kwigenga bose tubakubita icyuhagiro ku rugero rungana ntawe dukingiye ikibaba ntago bibakururiye ahubwo noneho navuga ubucibwe mukaba muciwe mugiye kurebwa nabi mubyumva gute hanyuma noneho ese mushobora kuba mubona wenda n'umwanya wo kuba mwaganira nabo murimo kubwira bino bibazo ukabiganira nko kuri radio itahuka yihuriro wenda twebwe tubabaza ibibazo bikakaye ariko nibura mukaba mwabona nakanya ko ibyo bibazo kugira ngo wenda habe deba ati aya matora twebwe dore mu ntara yacu ibyo twifuza ko byagenda cyangwa bakaba abantu abahagarara abandi mukabiganira no mu ruhame kugira ngo abayoboke bumve icyo kibazo mu bivuge no kuri radio yanyu mwisanzura ibibazo bibiri uwashaka yabisubiza Serugendo wenda ahereho urakoze cyane no ugize neza icyo rero twebwe ni nacyo tunavuga kuko hari icyo unabajije tese kuba mwatinyutse mu kabivuga twaragerageje icyo nakubwira nuko twagerageje turanandika dusaba tereka tuganire abayoboke baba bafite izi mpungenge cyangwa se ibibazo bimwe na bimwe nk'abayobozi babegere babaganirize bumve babumve babatega amatwi noneho ibibazo bikemuke kandi ibintu bikorwe neza mu mucyo amatora abeho kandi abeho mu mucyo ikigaragara rero nuko batabyemeye ubwabyo n'ubweho kuvuga ngo kuba twaza ukatubaza ikibazo nk'umuvandimwe nk'umuntu wifuza nawe impinduka mu gihugu cyacu ngo ibyo ngibyo ngo bya ubundi se ibyo byakagombye kuba ikibazo naho rero ni ikibazo nibyo tuvuga ubundi twakagombye twese gushyira hamwe nibivuga yuko tugomba kuba muri twe abantu bose ntabwo bavuga ngo babaye muri RNC hari abantu bashobora kwifuza kugira organization yabo hari abashobora kwifuza gukora ku giti cyabo aba journalist ibyo byose ariko baba babona yuko impinduka mu gihugu cyacu ikenewe kandi ari ngombwa none kuganira nabo ubundi byakagombye kuba ikibazo mu by'ukuri kugira ngo niba n'abantu bashobora kuba bakegura yego Serugendo agize ikibazo ushobora kumwunganira mukombozi kuko Serugendo agize ikibazo hanyuma tugategereza ko yongera akagaruka nk'uko yabisobanuraga ntabwo abantu bakumva ko niba batanze ibitekerezo bidukura mu bibazo twari turimo ko icyo gihe bahinduka abanzi rero ubu nibyo wabajije ukavuga uti ese nk'ibi bitekerezo mwabiganira kwitahuka mu by'ukuri iyo iba organization yisanzura n'abantu batabyumva kimwe bakaba babiganira haba mu ruhame haba no mu manama ubu ibi biganiro ibya mbere twakabaye twarabikoreye kwitahuka ariko nk'uko twatangiye tubivuga
hari abantu runaka bo nyine bumva ko bafite ububasha gukoresha ibintu byose twubatse imyaka yose bakabikoresha mu nyungu zabo. Ni nayo mpamvu badashobora kuduhereza ikiganiro byaba binangaje. Ariko rero ibyo wavugaga ko ngo hari umuntu wenda waduca cyangwa watwegizayo ngo kubera yuko twatanze ibitekerezo akumva yanatwima n'ijambo kuri radio, ndetse radio ni kimwe mu bintu twubatse imyaka yose, ariko kuba badashobora no kuduhereza nako kanya ko kwisobanura, ese niba batarakaduhaye mbere yuko batwirukana bakaduhereza kujya kwisobanura kuri radio itahuka bo bakontrola kandi twarayubakanye. Ni ibyo ni ibikwereka ibintu by'urugomo no kwimakaza karengane n'igitugu, ariko dufite ubushobozi burusha n'ubwa radio itahuka ndetse n'abasebuja n'abandi bose bwo kuba twashyira ibintu ku murongo kandi dukoresheje imbaraga zacu zaba inkeya cyangwa nyinshi dufite. Ubwo ariko na mugenzi wacu Serugendo aragarutse ubwo yatwunganira. Uratwumva neza? Ashobora kuba taragaruka neza. Reka amiyari nkuriza igihe dutegereje Serugendo, wenda akaba yagira ikindi yongeraho. Hari ikibazo waba ufite ushaka kubaza? Ikibazo ndagifite, ntabwo ndumva ushaka kurangiza ikiganiro kandi hari ibibazo byinshi kuko urumva Robert Mukombozi na Serugendo bo baravuga bati abayoboke nibo bafite imbaraga, nibo bafite ubushobozi bwo gushyira abayobozi, nta kudeta, nibo bazakora kudeta aba komite n'ubundi iyoboye uyu munsi. Icyo nta kudeta ishoboka kuko bo ntabwo bakwikorera kudeta, nta nubwo bafite abo bayikorera kuko ni abantu basanzwe bayobora intara, ba Mukombozi wa Australia, ariko mu by'ukuri ni abantu basa n'abagomba hari kwikurikiza kumva amabwiriza y'abayobozi, abayobozi bariya banemwakize mu bikorwa. Ariko jyewe ikindi kibazo wenda nari mfite kishingiye kuri ibyo ni uko urabona hari ibibazo nyine byabaye muri RNC ubwa mbere bibayeho. Kubera iki iri senyuka ry'imiryango ry'amashyaka rihoraho? Ni ukubera iki? Si uguha icyuho ubutegetsi muvuga ko mu rwanya bw'i Kigali wenda mukaba ahubwo mwagombye wa mwenda wagombye kogerezwa mu gikari mukaba mwawihererana, ntimuwujyane ku gasozi kugira ngo, kuko icyo mbivugiye ni uko Perezida Kagame uyu munsi ishyaka atinya cyangwa umuryango atinya ni RNC, kuko nawe witwa umuryango wo FPR nawe yita umuryango, na ibindi byose yabyita ibigarasha kuko RNC ni wo muryango bura abona ko ubangamiye. Yagize imana rero bagacikamo ibice mu gacikamo ibice, ntekereza ko muba mumuhaye icyo. Icyo cyari ikibazo cya mbere. Icya kabiri wenda ni ukuvuga ngo niba umuyobozi wanyu waranze kuva ku butegetsi, erega n'uriye umwe ni Kayumba Nyamwasa, kuki mutamushyigikira akabageza ku matora cyangwa akabageza ku kwirukana ubutegetsi bw'i Kigali? Ahubwo turireka tumubungabunge apre tukagame nawe n'amakosa akora mu Rwanda abafite bo yita abayoboke nk'uko namwe mwitwa abayoboke. Ibyo akoze abayoboke barabyemera n'ubwo batabyemera. Uvuga ngo wenda ngo ni agatsiko k'abana be, wenda ntabwo ari byo. Kagame arategeka abayoboke bagakomeza, namwe muri abayoboke nimushyigikire Kagame nk'uko n'ubundi abayoboke be nawe nimushyigikire Kayumba nk'uko abayoboke ba Kagame nawe avuga ibyo ashaka bakamushyigikira, kugira ngo murebe ko yazirukana mwene wabo ku butegetsi mu Rwanda. Murakoze. Ngaho Denis Serugendo aracyafite ikibazo cya connection, reka turebe wagerageza kugisubiza tukagumiza tukashakisha Denis Serugendo niba ashobora kugaruka ku murongo. Nagarutse yagarutse, Imana ishimwe. Wacyumvise ikibazo kugira ngo abe ari wowe ugisubiza kuko Mukombozi wenda akaza kukunganira? Nacyumvise ariko icyo ndiwe nabwira mugenzi wacu Miyeli ni uko
ntago njewe simbona twebwe ntago dufite ikibazo ngo cy'umuntu twebwe turavuga tuti imiyoborere umuntu abashije kuba yayobora uwari wese akayobora neza akaba ari abayoboke bamuhisemo kandi akabatega amatwi akabumva atavuze ati njyewe ngiye kwihitiramo agatsiko numva kambereye nkorana nako okay icyo gicyo nakibazo twebwe ntabwo twebwe tunibanda ku muntu twebwe turibanda ku bikorwa bimwe na bimwe bigayitse urabona nkuko kuvuga ngo umuntu niba muri mu matora noneho uragiye weho uhagaritse abantu ibyo rero nibyo twebwe tuvuga kandi ubwo naba yubuzi bahagaritse abo bagenzi bacu so ibyo rero nibyo twebwe twamagana ntabwo twebwe tugenda ngo tujye ngo ku muntu cyangwa se ibyo byaba ari ukwibaza burya zitukamwe nkuru natwe nyine twavuze abayobozi abo bayobozi bakuru baba barafashe icyo cyemezo kuko nabo niba batarabonye kuko baba babyemeye ntabwo rero nibo tugomba twebwe twanavuze twibanzeho kugira ngo usange twibanze ku muntu ku giti cye oya twebwe twibanze nyine reka nkubaze ku bundi buryo ikibazo Amiel Nkuze ashaka kuvuga mufite ubushobozi ki mwihuriro nyarwanda muri zo ntara hirya no hino kugira ngo muce burundu abo ngabo b'inkomamashyi no kuvuga abantu babe libre bajye bavuga icyo batekereza kuko abo ako gatsiko muvuga kabasha kubayobora cyangwa kwica ibintu kubera yuko hari inkomamashyi nyinshi mufite ubuhe bushobozi bwo kuganza izo nkomamashyi mukazi vana muri caverne zikabona urumuri mukombozi cyangwa serugendo wenda nakwiheraho kandi nanone nsubiye inyuma ngo nabisobanuye ko twebwe aba batanze ibyifuzo n'ibitekerezo by'abayoboke n'abayobozi b'intara zitandukanye nagiye mbabwira harimo aho ni iwanyu muri Australia n'ahandi se niko bimeze koko UK n'izindi ntara nazibabwiye harimo intara ya UK iyo mu Faransa South Africa ndetse n'ahandi henshi mu by'ukuri ariko wenda bo uko barimo kubigenza no kugerageza ngo bafate umuntu muhisi n'umugenzi bavuge bati izi ntara n'ubundi zanze amatora kandi ku mpamvu zumvikana mu by'ukuri ariko dushobora gushaka abacancuro ku ruhande tukabashyiraho tugatangaza ko rwose twashyizeho ubuyobozi ibyo ni ibintu rero niyo babushyiraho nibyo za kudeta bya bindi wumvaga niyo babishyiraho ntabwo bizamara kabiri kubera ko nabo barabizi ko intara zagiye cyangwa intara zamaganye ibintu by'amatora ingirwa amatora kubera yuko iyo aba amatora mazima atarimo kubogama twagasubiye inyuma tukaganira ku bibazo by'abayoboke batugejejeho ubushobozi turabufite icya mbere ni ugushingira kuri izo ntara turimo kuvuga nizo ntara z'ingenzi mu ihuriro ikindi cya kabiri dufite abantu b'inararibonye bamaze imyaka muri aba ngaba bayobozi mwabonye basinya aya matangazo ni abantu b'inararibonye bafite ubushobozi bafite ubuhanga bafite n'izindi resources zakenerwa gukoreshwa mu mpinduramatwara twiyemeje ibyo rero ntabwo turizera tudashidikanya ko ubushobozi n'ububasha n'ibindi byose dukeneye tubyifitemo kandi nibyo tudafite tuzashaka inshuti kandi tuzaganira na buri wese nabo nibifuza kuva mu mwijima wabo no gukoma amashyi no kugundira ubuyobozi no kwimakaza ibintu by'urugomo n'agasuzuguro bazaze dufatanye nta kibazo Amiel Nkuriza ndashaka ko dusoza ikiganiro niba ugifite bya bibazo kimwe bibiri twabibaza rwose tugasoza urakuze twasoza afite mukomboza avuze kugundira ubuyobozi bigaragara ko abafite ubuyobozi umunsi badashaka kuburekura ni ukuvuga ngo ni Kayumba na ekipe y'abantu batatu
baravuga bati igihugu ukiri kumuteremuko kisekedagiye kukirasaho tuzakorana kisekedi dukwenda za organization zindi zirwanya ubutegetsi bw'Kigali byo ntabwo twabigeraho tudafite ubuyobozi tutari RTT ya RND uvuga ngo aya mashyaka yose reba arimo kuvuka sinavuze na RND se baravuga bati bari ngo bararekereje kayumba n'ashobora kubirekura ngo yemere ko amatora ajyaho kandi ayo matora ashobora kumuhirika none se Kagame we yakwemera amatora wavuze ko abantu bagenda bakurikiza ibintu babayemo by'ubuyobozi Kagame we ntiyakwemera ko haba amatora ari objectif kugira ngo amuhirike ku butegetsi Kayumba yitirirwa erendisi ntabwo yakwemera ko abantu baza ngo batore ngo batore ngo bashyireho na igizi cyangwa bashyireho Emmanuel w'uyu munsi Emmanuel si kumu professeur mu university ya ubushobozi wabo uvuze arabufite ariko kuri Kayumba ntabwo ari ibyare baravuga ati giye narayoboye ubutegetsi bwacu bwa FPR bugomba gusubiraho muri ku yindi forum wenda Hakizimana ashobora kuvuga ati bya FPR reka ntabwo ibindi bivana wariho Kayumba kavuga ati ni continuity yacu bashaka kunguraho barashaka kuzana ibindi byabo tutazi ideologie yacu ngomba kuyikomeza cyo mundi Kagame avuyeho ibyo ngibyo ni analyse yanjye ni igitekerezo ntabwo mushobora kwitwaza amatora ngo murike Kayumba ngo bishoboke ahubwo jyewe navugaga aho kugira ngo musenyuke ni mu mushyigiki afata ubutegetsi Bayoboke kandi bakirwanya. Nk'uko abayoboke ba Kagame n'ubundi bamuyobotse ibyo tugitse byose abayoboke barabyemera. Urakoze mukombozi. Nicyo gicyo. Reka mugusoza ikiganiro cyacu mbaza akabazo kanyuma nkabariza rubanda arenshe muri mu matora nyine amatora atameze neza kuko muri crise ikomeye cyane RNC yabaye igipumbugoro yabaye igikanka ukurikije ukuntu yari imeze muri yari ya myaka ya mbere nyakwigendera Patrick Karegeya gihari ashaka gukiraho radio impara nyuma yaho gatoya rwose bataragira ariko ubu aho RNC igeze kumutirimuko nk'uko mwabivugaga y'abagipompugoro kandi yasenye n'andi mashyaka menshi navuga na FD Nkingi ko twebwe tukora ibiganiro twisanzuye FD Nkingi yari ishyaka rikomeye ariko RNC je kubera yuko abantu bose bazi ko abantu bari muri RNC bakoranya n'iriya system ya FPR Inkotanyi bayibonamo ikintu kigiye guhindura ibintu vuba vuba abari muri organization ya FD Nkingi n'andi mashyaka barakurikira butamu ubu nabo barasenyutse bamwe muri abo ngabo arabayoboke ba RNC arabayoboke ba FDI ndetse n'andi mashyaka bamwe baratashye Kigali abandi babaye ibikoresho bya FPR Inkotanyi byinjirira abantu nkabwe mukombozi yubona opposition cyane iri hanze mu buhungiro usanga iyi virusi yo kushaka imyanya ukibagirwa inyungu rusange ndetse na wa wundi wavugaga ko warwanyaga ugasanga yakwinjiriye yakugize umukozi we usanga ivirusi izi organizations ziri hanze zayivuza gute ninde wayizivura ntago mvuga RNC yonyine ubwo navuze zose muri rusange na Serugendo abe yakunganira ya urakoze cyane kuri icyo kibazo akenshi usanga icyica ibintu kandi na Mieri yabikomojeho usanga icyica ibintu abantu bateshuka ku migabo n'imigambi bagakurikira abantu muri politike rero n'izi politike z'ibihugu byo kumugabane w'uburayi tuba turimo cyangwa tubarizwamo usanga abantu bibanda cyane ku migabo n'imigambi n'ibibazo bihari abantu barimo kugerageza guhangana nabyo ariko ibintu byo kuvuga ko abantu bagiye gushyiraho udutsiko gushyiraho abantu bari aho ngaho batanyeganyezwa strongmen
ibyo ngibyo abifuza kubikurikira gukurikira umurongo nk'uwo nguwo wo gukurikira abantu rwose abo ngabo baba baragonze batazi nibyo barimo ariko twebwe politike twemera ni politike kandi narirarenga ntabwo dushobora gutera twebwe ntabwo twatakaza icyizere kubera muri rusange urabona iyo virusi mu mashyaka yo hanze muri organization yo hanze yabaye imungu urabona twagira icyizere yuko ashobora kongera kwiyubaka nyuma y'izi crise bose ba FDI bagizemo ishema RNC n'abandi bose twagira icyizere ko bishobora izo crise bagiye basimbuka ishobora gutuma wenda iyo mungu igenda burundu icyo cyizere kirahari impamvu gihari ni uko abantu bamaze gusobanukirwa ibibazo bihari bamaze gutangira gusobanukirwa abantu bakora politike mu nyungu zabo bwite basobanukiwe imirongo ya politike runaka idafite icyo yabagejejeho bamaze gusobanukirwa ko umwanzi wabo ari Kagame n'agatsiko ke kabahejeje mu buhungiro cyangwa kabaciriye ishyanga ibyo rero nibyo abantu batangiye kwamagana kandi begera abandi kugira ngo baganire bafatanye nabo batavuga rumwe rero aba bandi bigizayo ngo abo batavuga rumwe kandi nabo bavuga ko barwanya igitugu ubwo ndumva ibyo nabo abayoboke n'abayobozi wenda bakorana nabo barumva kare naho bazabageza rero ibyo nidusobanukirwa ko muri politiki icyo kwibandaho cy'ingenzi ari imigabo n'imigambi n'intego icyo gihe tuzashobora gukora politike isesuye ariko abashaka gukurikira abantu ku giti cyabo abo nababwira iki rwose nibikomereze Serugenda akajambo ka nyuma wabwira abo abayoboke ba RNC atari aba bashyigikiye gusa n'abandi bashyigikiye abo ngabo bashyigikiye iryo tsinda ry'abantu bane nakaye kajambo wabwira n'abandi bo mu yandi mashyaka nabo bagenda bacikamo ibice nka ishyaka ishema nabo ejo bundi bacitsemo ibice barirukanana n'ayandi agenda anazima burundu akajambo wabwira ni nka kahe nako wabwira batari mu mashyaka nabo rega burya tujye tubatekereza urakoze cyane ikintu cya mbere nababwira nk'uko ubinsabye icya mbere ni ukudateshuka no kudacika intege ntiduteshuke ku ntego nyamukuru twiyemeze yaduhagurukije ubuyobozi bubi buri mu gihugu cyacu urangajwe imbere na Paul Kagame ni ubuyobozi bubi bugomba kuvaho areni cost bugomba kuvaho icyo rero nicyo cyakagombye kuba intego ya buri wese ya buri organization kandi ni nacyo abanyarwanda benshi mu by'ukuri bifuza kuko bugarijwe n'ibibazo byinshi cyane cyane noneho n'abari mu gihugu bo bahura n'urwo rugomo FPR bashyiraho akarengane ubusumbane ubwicanyi gufungirwa ubusa izo za prison zuzuye gusumbanisha abanyarwanda ibu imyaka ibaye n'imyandiko igeze hafi 30 RPF yaje ivuga ko irwanya igitugu yaje ivuga ko izarwanya akarengane ariko bakarengane karushijeho gukomera ntiyigeze ibasha kunga abanyarwanda ntago rero abantu baba bari hanze ngo noneho usange baguma mu makrize atarangira noneho bigatuma batagirirwa n'icyizere no kuba dutegerejeho byinshi niyo mpamvu twebwe tugomba gukomeza gutekereza kureba kumva yuko twebwe tutagomba guteshuka ku ntego ahubwo kugira ngo tudaha icyanzu icyuho n'uwo duhanganye nawe tukamenya mu by'ukuri icyo dushaka ni naho rero usanga nk'ibyo wavuze hari n'ibibazo duterwa nyine n'abo duhanganye nk'uko kuntu baza bakaba bashaka bamwe muri bagenzi bacu bakakubwira yuko barwanya ubutegetsi ariko ejo mukazumva yuko birirwa ku matelefoni biganirira n'abo ngabo bashaka kuza gushimuta abanyarwanda cyangwa se kubicira hanze ubwo abo ngabo bo bashobora no kuba bahinduka bamaze kubona yuko abenshi mu by'ukuri
bahagaze ku ntego yo kuvuga ngo ni dukore uko dushoboye dushyira imbaraga hamwe tuzagire ubutegetsi bwiza nkuko muri bino bihugu tubamo urabona byateye imbere kubera ko bagira ubutegetsi bwiza nicyo cyambere nge nekeza ku kiba cyaranatumye bagira nga nta mpunzi bagira babasha gukemura ibibazo byo bizahoraho ariko none ubu buryo bukemura niba ari ibibazo by'ubukungu uburyo bukemura niba ari uburyo nubwo bukungu bwiyongereye uburyo busaranga nibindi bibazo bisanzwe byaba ari iby'abantu bitera cyangwa se ari ibibazo biba bizahoraho ari ibibazo natireri n'iki byose abantu bakaba bishakira ibisubizo bagiye banyura muri izo za organization ariko noneho ibyo kumva ko abantu nibatekereza uko wafata nka organization ngo yigire nka karima kawe cyangwa se ngo wirebere inyungu zawe ibyuba icyubahiro ibyubahiro kuko ntago twaba turi hanze ngo uvuge ngo hari icyubahiro dufite ntago abanyarwanda baba bari kwicwa abandi birirwa bajyanwa mu ntambara zidasobanutse zifitiye inyungu umunyagitugu gusa abana babo bagapfa badashobora kuvuga abantu bari kwicwa n'inzara abana babura uko bajya kwiga bishyura za mitu y'ibizamitwera ariko ntibivuze uburezi bwarasubiye inyuma cyane abandi bose bamaze imyaka n'imyaniko ishyanga inyuma y'ishyamba nta burenganzira bafite hari abumva ko igihugu bo bakigiriye cyabo bakibohoje none cyabaye cyabo kitari cy'abanyarwanda bose ngo noneho natwe ngo tuvuge ko tugomba kureba ngo tunyungu duto dutoya ngo ntidushyire hamwe kugira ngo turebe iyo ntego yo kuvuga ngo ni gute ni iki twakora ni gute twana twashyize imbaraga hamwe twahuza abanyarwanda ni gute twashaka the partners abanyamahanga nabo badufasha kandi babifitemo inyungu abandi abavandimwe bo mu karere badufasha nabo babifitemo inyungu ko tubaho tukagira amahoro tukababanira neza tugahahirana ibyo byose tuba tugomba kureba ukuntu ari byo twebwe twarangamira ni nacyo nsaba abantu ko ariyo effort ariyo ntego twakagombye gushyira imbere noneho bikaba byazadufasha kuva muri za crise duhoramo cyangwa se kuba abantu bakurikira nk'umuntu cyangwa se abantu bakumva ko ari nk'icyubahiro cyabo ku giti cyabo baba bishakiye nicyo ngicyo nasoza mbwira abanyarwanda muri rusange ariko cyane cyane nk'abayoboke bihuriro kandi bakumva yuko noneho igihe kigeze kugira ngo turusheho gushyira hamwe tuvuge tuti intego twebwe tuzareba intego nyamukuru yaduhagurukije ntabwo tuba twaragurutse kugira ngo dukurikire umuntu umwe cyangwa se ka club k'abantu bake oya ni ukugira ngo turebe ukuntu tuzatanga umuganda wacu wo kubohora igihugu tukagira ubuyobozi bwiza urakoze cyane urakoze Serugendo Serugendo harako nakongera kwa Serugendo yego tarisi yasoza ikiganiro nuko nagira ngo nibutse Serugendo ko we na Robert Mukombozi ko ibyo bavuga ni ibintu byiza cyane ni ibintu byiza abayoboke bose baba bashaka iyo bashaka kwinjira mu ishyaka cyangwa iyo bamaze kuryinjira ni ukuvuga ngo ishyaka ryubaka amastati abantu bakayasoma abayoboke nanjye nasomye amastati ya RNC yubatse neza pe nta muntu utakwifuza kujya muri RNC kugira ngo abone u Rwanda igihugu cye ariko ababyubatse ndavuga abayobozi ababitekereje bitandukanye n'ibyo abayoboke baba bashaka ni ukuvuga ngo Kayumba wabyubatse na ekipe y'abantu batatu baravuga bati aba bantu barashaka amatora barashaka kuduhirika Kagame andashe gatatu kose murokoka nanjye nibatora bakanyukana ku butegetsi ntabwo nzabona uko nanjye mwitura nzamurasa ku kaguru wenda ni ukuvuga ngo ntabwo mushobora kuvuga ngo reka duhirike ubuyobozi buriho ubuyobozi bushingiye kuri za regurumadoko bushingiye ku kuvuga twebwe twashyize ishyaka ryitwa ARNC kugira ngo natwe twimure kuri Kagame washatse kutwica washatse kunyica ibyo ngibyo ntabwo yabirekura agomba gushakisha abayoboke abo mwise sinzi uko mwabise inkomamashyi kugira ngo zimushyigikire abyereke ko yerekane ko ari muri demokarasi ariko mu by'ukuri kugira ngo akomeze yubake leadership
leadership izatuma nawe atazawusha Kagame uko Kagame niwe amushije gatatu icyo kintu abayoboke ba NSC ni benshi abantu bigumuye kuri Kayumba muri benshi ariko sijaho kuvuga wena ngo muraruhira ubusa muravuga ibintu byiza nabivuze ariko kugira ngo mwirukane umuyobozi nguwo urwanda ya regroupement de compte ushaka kurasa Kagame mu mwijosi nawe kugira ngo amuhirike ibyo ngibyo bizabafatika ni nayo mpamvu abantu bagenda buri gihe bamushyira mu majwi kandi ntaveho nubwo ngo we ntaveho niwe wishyiraho niwe wikuraho niwe ushyiraho abayobozi n'utuma abayoboke bayoboka RNC nuko kuko nasoza kino kiganiro cyacu urakoze Amieri Nkuriza urakoze nawe Serugendo Denis nshoze ikiganiro cyacu mbaza mukombozi muvandimwe wacu mu itangazamakuru ntago natangiza ikiganiro ntabikubajije inama wagira abanyamakuru iyo watugira nkatwe barabavuga yuko duheze inguni abandi bakavuga ati mukomereza aho ngahubwo tutabafite abandi bose batujyana mu nguni zabo z'amashyaka yabo utubona gute nkawe wakoze itangazamakuru w'umukombozi koko turabaheza nguni harabo tukingira ikibaba hanyuma noneho nabandi wenda badakora muri uburyo bwacu ariko nabo bashinzwe umurimo w'itangazamakuru wababwira iki kuko ibi bintu biba bikomeye mukombozi wakoze itangazamakuru murakoze cyane kuri icyo kibazo cyiza mu byukuri nge inama natanga no kutabogama itangazamakuru umwuga w'itangazamakuru udusaba icya mbere na mbere kutabogama ariko no gukorera mu nyongo za rubanda ibyo rero nakurikiye ibiganiro byanyu ibyinshi usanga mutabogama muhereza buri wese ubu nk'ubu ngubu na mwashoboraga no kutaduhereza urubuga rwo kuganira nakayimba nyamwasa namuhaye urubuga ariko yanga kurukoresha nabandi bose mwakabaye mutaduhereza n'urubuga rwo kuganira iyo mwifuza kubogama cyangwa iyo muba mufite ibyo bita kugirira urwango iki organization runaka cyangwa abayobozi n'abayoboke ba organization runaka mukavuga muti bariya nabo tuzana bavugisha n'ubwo tuzigera tubavugisha ibyo wenda nibyo twakavuze ko ari ukubogama ariko ibyo byo kuvuga ngo ubuheza nguni buriya cyane na kenshi mwitangazamakuru ubuheza nguni usanga buri no mu bitekerezo cyangwa mu bitekerezo by'abantu cyangwa n'ibintu abantu baganira burya bataganiriye ku mwitangazamakuru muri rusange mu gihe rero itangazamakuru ritashishikarije abantu kwangana kwicana kubatandukanya bishingiye ku moko n'ibiki izo nizo mezire utanga werekana ko itangazamakuru runaka cyangwa abantu runaka bafite ingengabitekerezo cyangwa bafite kubogama runaka cyangwa bafite ubuheza nguni ibindi byose bivugwa kubera ko wenda ikiganiro runaka cyangwa runaka cyangwa analize runaka itagiye mu nyungu zabo icyo gihe buri muntu akwita icyo ashatse kandi n'uburenganzira bwawe Ndagushimiye mukombozi Robert mukombozi ndagushimiye nawe Serugendo Denis nawe Amieri Nkuriza ndagushimiye nabakunzi b'ikiganiro cyacu ko mbyumvute abifuza yuko nazabahuza n'aba batumire bacu karibu muzatwandikira ku umunyamakuru gmail.com umunyamakuru16@gmail.com hanyuma noneho nkaba nabahuza n'aba batumire kandi mushobora no gutanga ibitekerezo byanyu commentaire mukazishyira hasi y'ikiganiro rwose ni ubwisanzure ya demokarasi twitoza ndabashimiye mwese nakagaruka kandi nabo ku rundi ruhande rwa Kayumba Nyamwasa niryo tsinda rye ry'abantu agatsiko k'abantu bane namwe tubahaye rugari muzakoreshe espace nimutayikoresha cyokora nabyo n'uburenganzira bwanjye nakagaruka rero ndagushimiye mukombozi ndagushimiye nawe Serugendo na Amieri Nkuriza murara haryana
Murakoze cyane Tarasisi Amieri na mugenzi wanjye Deni kandi tubashimire cyane kuba mwaduhaye urubuga rwo kuganira. Ngakoze namwe rwose. Thank you Murakoze. Il ne faut jamais, jamais baisser les bras. Mon père avait raison. La vie est un combat. Ma maman avait raison. Il ne faut jamais, jamais baisser les bras. Les tentations et les provocations sont des pots de banane sur la route. Humiliation, c'est tribulation, funeste équation. Les tentations et les provocations sont des pots de banane sur ma route. Humiliation, c'est tribulation, funeste équation. Mon père avait raison. La vie est un combat. Ma maman avait raison. Il ne faut jamais, jamais baisser les bras. Mon père avait raison. La vie est un combat. Ma maman avait raison. Il ne faut jamais, jamais. Les armements depuis 2000 ans rendent la vie amère. Les guet-apens et les bombardements, la terre est sans lumière. Les armements depuis 2000 ans sauver les enfants. Mon père avait raison. Mon père avait raison. Fortuna.